Claude Disuwe baramutse neza urahura komeye eh turashimira imana eh namwe mumeze neza se tumeze neza tunaguha ikaze ngira ngo nishuro ya mbere winjiye muri studio ya radio atari kuri televiziyo ya radio ntabwo ngiye radio rwose nubwo ambi ninje hano rwose muri abantu b'abagabo ari mwebwe cyane cyane ko amakuru twagiye tuyumva hirya no hino ko umuntu apfuye kwicira mwanga bamukandira kanyine karemereye Leo ni dasa nacho yakubwiye ubwo byari ngo ngeje aduri n'ishuti yange rwose dishimiye rwose rukwito magenze neza aha kuroze twagwa ikaze rwose twizera ko turi bugira nibihe byiza cyane murakoze cyane turi kumwe nshimira abagenzi bange duhuriya emiriwe byo kuvuga gutumira byo naza kubyibagirwa ubushobozi bwo narabonye ntago yemere gutumira Yari bimurenze. Yari bimurenze. None aza bikuye pati yari match. Bari ibindi zabatumiramo ibindi bise. Twagiye reka twakire reka twakire na Minani. Nje ibyirori ndaza kongera mbize ho gaki. Okay. Aha Minani Emed muri Kiyovu Sport nawe waramutse neza tumwe kaza. Waramutse ni Minani Emed uri muri studio nziza cyane ya ICO. Abatarahagera bagira amatsiko rwose bazaze barebe twatembere henshi ariko istidira sa neza ndagira ngo rero mbwire abadukurikiranye yuko ni umwanya mwiza kuganira kuri championa uko yagenze ndetse abantu bareba mu mpande zose aho twagiye dusura abadusuye ibyagenze neza ibitaragenze neza ndi kumwe n'abagenzi bangiro nkuko babivuze ndi kumwe n'ikipe ya mbere ndetse n'iya kabiri so navuga rero ngo wavuze ko tuza kumukomera amashyi buriya gukoma amashyi nabyo ntabwo nshaka kwitwa inkoma amashyi bazabanze babishakire indi nyito ariko hari amagambo amwe y'ikinyarwanda urabizi yagiye yangirika kubera ibihe no gukoma amashyi rero ntabwo ndimo ntabwo ndi inkoma amashyi rwose icyo ndi bukore gusa ni ugutanga felicitation kuba batwaye igikombe ni felicitation umuntu ari butange ndabyongeraho APR twaye igikombe kidafite impaka twaye igikombe kidafite impaka bakiherewe na Rayon birumvikana ariko cyaragiye byo tu icyo rero nabwira abantu nuko turaza kubaganiriza hanyuma tunasaba Imana kugira ngo ibyo tuvuga nibize kugira uwo bikomeretsa tubigambiriye murakoze hanyuma ngewe rero icyo ngira ngo mpereho nkuko Faustinho yigeze kubaza Emirati warabatumiye Hemed biriya birori bya APR iyo biza gukorwa tuvuge wenda Kiyovu ariyo biri gukorerwaho cyangwa se mwakinye n'amagaju kubyitabira kuko wenda bashobora kubyitabira niba baragutumiye biriya birori bya peri iyo bigukorerwaho wari kubibona gute umunsi cyagiye bagutsindaga batwara igiko iyo ari wo munsi biza kuba byabereyeho wari kuba wifashe ute ngira ngo ni agahinda ku ruhande rumwe biba ari ibyishimo ku bakoresheje bya birori ariko biba ari agahinda ku wabikorewe kuko burya ikipe kukwishimiraho navuga ngo ubambabaye nk'itapi bakandagiyeho birababaza cyane rero ntabwo wabona urugero uvuga ngo nari kubabara gutya kuko imana wenda yaradutabaye ntibyatubaho ikindi kintu nakubwira cyo nuko nk'ibiriya birori nyine n'ibya APR ntabwo ikipe noneho ahubwo iyo mbaza ngo iza kuba Kiyovu yageze ari igatwara igikombe abantu bari kubona iki ariko ibyo ibyabaye byo sibanga kubabikoresheje hanyuma kuvuga ngo barabatumiye APR yari yatumiye abantu bose muri rusange ariko umuntu ku giti cye ngewe ntawantumiye muri APR ntawantumiye ariko na n'ubu ndacyavuga ngo icyo bagaragaje ibyishimo bagaragaje ni byiza umwaka w'imikino kugeza igihe uzaba ugiye gutangirira twese tuzaba tuvuga ngo APR yatwaye iki gikombe nta nubwo ndi bujye ngewe mu murongo w'ababifuriza ikibi icyo ari cyo cyose mu bihe biri imbere bagiye kujyamo oya ndabifuriza amahirwe ndabifuriza ko imigani y'imigenderano bakunze kubabwira ko indege itazima n'ibindi bijyanye nabyo bibaye byiza uyu mwaka nabyo byahinduka ndifuza ko byahinduka kandi mfite icyizere yuko bishobora kuzahinduka bitewe n'uko si ngiye kubeshya buriya buri mwaka ugenda usigira abantu amasomo ikindi rero nidasi nakubwira ku bintu nka biriya APR iba yakoze nibyongerera imbaraga amayikipe y'abaturage amayikipe y'abafana ndashaka kuvuga nka Kiyovu ndashaka kuvuga nka Rayon Sport nibibongerera imbaraga nibibongerera umujinya wo kugira ngo nabo bibaze ngo ubundi twarishye uyu mwaka noneho tugiye kujya gukora iki yego sibyo uko wigeze kumva nk'akantu afandirisha yari yigeze kubabwira chairman wa APR aravuga ngo twe iyo turebye statistike tukareba abagura amatike tuzi ko APR ifite abafana benshi iryo jambo ryonyine hashize ibyumweru bibiri abantu bose bakirwana naryo ese nibyo cyangwa sibyo
reka rero umubare munini w'abafana wo kuba umubare w'abantu bakurikira radio wo kuba umubare w'abantu baguza amajezi oya ikipe y'abafana umubare munini uze kuza kuba wabayiri hafi abayifasha gukomera abayifasha gukomeza kwitwa ikipe nkuru kurusha abantu gusa kwicarira amazina twige tuvuga ngo ni ikipe nkuru ni ikipe z'abafana ariko bigera mu mahina nabwo ukabashaka ukababura Claude mbabare rwose icyo kibazo ndacyakiriwe nk'umukeba hari impaka hari impaka bakavuga ati ibirori bya peri nibyo koko byari bishamaje nkuko na media bivuga ati byari byiza n'iki n'iki nk'umukeba mu mupira w'amaguru biriya birori wari kubyitabira cyangwa se ababyitabiriye bambo ba Rayon Sports reka mbyite gutyo wowe wari kubyitabira wenda reka banze mvuga ko media yaravuze wenda tutari guhuza ku bijyanye n'ikipe bakinnye kuko champion ni champion mu kipe yose burya turayuba twanashimira ahubwo felicitation twa felicitation amagaju kubyibuze batayitsinze icyo ni icyambere rwose Paul president w'amagaju turamufelicita naho ubundi ikipe yose bari guhura nayo bo baratwaye igikombe nyine byari kubyari kugenda ikindi warumbajije uti ibirori nako byitabira ikibazo ubukwe bw'umukeba oya buriya rero uburyo ibirori by'umukeba wenda arabatabivugaho cyane ko ntago nigeze mbona ibirori bikomeye hano muri iki gihugu bitegurwa na ikipe bikagira neza uretse Rayon Sports ahubwo ngiye nabwira pe ko bazi gukopera neza kuko ibyo byose byahereye kuri Rayon Day byahereye ku makipe twagiye twakira mpuzamahanga ndetse ugiye kure imitegurire yacu nka Rayon Sports nta kipe yari yaduhiga ariko uwo mwanya wari uwabo cyane cyane ko igikombe nanjye mbaha felicitation ko bagitwaye ndetse mpuzana na Emede ko byibuze iki gikombe nta maga nyinshi zari zirimo nk'ibyagiye bikibanziriza bya bintu byo muri covid n'ibindi ariko buragaragara ko byibuze hari aho bigenda bijya guhiga neza cyangwa gukopera neza nabyo si bibi kera ahubwo abantu bagakopera n'izina ryawe washyizeho niyo akaritanga ariko ubundi muri rusange bari bambaye neza udupira bari bakoresha twiza nubwo wenda nta ruganda rwari wayikoze ari bisanzwe nk'iyo yacu tugira y'amajezi yacu ariko ubundi icyo nashimye ni uko wenda nabaje kwakira igikombe ari minisita w'ingabo ndetse na chief of staff ndetse n'abandi bayobozi bari bahari na perezida w'ikipe babona ko bigaragara neza byari byiza rwose aho ngaho ntabwo twariho kubishimira byari sawa rwose ariko ntabwo ugisubije ku ka invitation kakugeraho wari kujyayo invitation ingeraho ntabwo nari kujyayo reka nsubize direct ntabwo nari kujyayo kuko tujye tuvugisha ukuri ngewe perezida wa pe ndamwubaha ariko nawe aramagaho menshi ajya akoresha rimwe na rimwe ariko ugenda yemera nk'umusiporutifu yo kugira ngo atatu mujya kwa mukeba asa no kugira ngo nuduhabura sizi ko ntabivuga cyapfa kundi rimwe na rimwe hari n'ibintu nabonye ngewe Gabriel ntari gushima cyane mu mupira ibintu nashimye nabonye ntari gushima cyane kubura na kuba umufana wa ekipa usanzwe ngo agiye kuri ofisi ya ekipa baramwambitse ibintu nabonye umuntu witwa Nisonga mbere harimo byambika byabiri bya kera ngo umuntu yavuye mu ishyaka ajya muri indi bimeze nk'ukuboza biriya ntabwo ari ibintu biranga ibintu by'umupira urebye yego hari ibintu bikorerwa kuri stade umuntu akavuga ati bimeze gutya ari kuvuga ngo nafashe umufana mujyanye namujyanye ahantu ngo hanyuma ngo byagenze gutya biriya twebwe muri siporo mu ngembo ntacyo bitwubakaho kuko ubungubu uyu munsi Rayon Sports iri gutsinda yibone hari abandi bafana batoya b'abana bagenda bayifana ape iri gutsinda none se kuro ikosa ryaba ari ryo uwamwakiriye cyangwa ikosa ryaba ari ryo wasezeye ntabwo ntibubazwe n'umuntu twazanye ndabazwa n'abanyamakuru ariko nge ikibazo cyaje cyari kiriya ntabwo ari kubyitabira nge icyo nabaje nagisubizo sinari kubyitabira kubera impamvu runaka narimvuze Faustin dushatse twakwinjira muri iyo ngingo muri rusange nge nari mpereye kuri aka k'ibirori kuko ni ikintu abantu bagiye impaka bavuga bati ese umuntu yakwitabira ibirori by'umukeba yishimira kandi nawe byakabaye bimukorerwaho ibi byose ni ibintu byagiye bigirwaho impaka dore ko hari n'abariyo bagiye babyitabira wenda nk'abayovu bo ntabwo bagaragayemo cyane cyangwa ntabwo babafotoye birashoboka kuko banagaragayemo ariko ni ibintu byazanyemo impaka bamwe bavuga bati ntabwo nakwitabira ibirori by'umukeba abandi bati nyamara nta kibazo bitwaye byose ni akabazo k'amatsiko nangize nko kuri Claude kari akabazo ariko reka tureke kugakwepa arakana rero nidasaba akocoyemo ngo niba batarabafotoye twebwe ibirori byabo byabaye
bukeye twaraye dukinye na Rayon Sports. Ntabwo ari ibanga urabizi Kiyovu yatsinze Rayon Sports. Ntabwo bari n'ubu reka nkumenere ibanga bibi ntarataha. Nyashize iminsi 3. Iyo twatsinze Rayon Sports baratubwiye ngo nicyo gikombe ngo duharanira ubwo icyo gikombe twaragitwaye. Ntabwo rero nanga wabwira ngo nje kwitabira ibirori by'undi muntu kandi nange wanjye abantu bakirimo kubyina. Abayovuna n'ubu baracyari kubyina aho bari barishimye si ibanga. Kuvuga rero ngo wenda warababonye cyane wababonye gusa kubera ko bakunda umupira sibyo abana benshi bo mu fan club atandukanye bari bariyo bari bagiye kureba umupira ariko nongere mbibasobanurire ubutumire bwo ntabwo twari dufite aha Emil Karinda umwanya ni wawe urakoze cyane ndumva bagenzi banje batinze ku butumire n'ubutumire ndakeka mbere ko dukinira match hano songa mbere yarahaje yafutanze ubutumwa bwinshi ngiye kubitangazamakuru bigeze kuri bitanu ubutumire twatanze n'ubuhe n'umu sportif wese ushaka kureba ibyishimo cyangwa se kuberekeza mu byishimo bya APR byo gutwara igikombe twagitwaye kuri Kiyovu urano w'umusaruro umunsi wo gutwara igikombe hariya kwari gusezera stade Pele Stadium si invitation zatanzwe mu ntoki ni communication yatanzwe ku itangazamakuru ivuga ati umu sportif wese kandi abizi ko Claude ni umu sportif Hemedi ni umu sportif ba Aziz bari muri Kiyovu Sport bari kwicaranye na stade n'aba sportif hano ndi mazina menshi yo mu Kiyovu yari arimo baje ko baje nk'aba sportif na invitation personnel babonye na Paul Muvunyi nk'uko muvuga mukavuga na Maître Freddy na Theo nabo baje n'aba sportif baje kureba Tadeo uko bari batatu bien sûr n'ubwo rutabura baje si uko bari batari bakinira Kiyovu Sport ba Muvunyi ntabwo bari batumiwe na ibyo banditse ecoute ma bien n'ubundi buri gihe kuri Rayon Sport dukoreza invitation zikagabanye zageze invitation niba kuba utabibonye simbiza ariko tumvikane gakeye ariko se emiri ubigende neza mbese gakeye emiri wese gakeya utazakora ikosa kugira ngo utavuge igihe tukirenzeho twebwe duhana ama invitation y'amakipe agiye guhura ugiye guhura na APR duhana ama invitation ntabwo tureka ama invitation kuko ntabwo twagomba kuza kuvumba ni uburenganzira bw'umuntu kujya kureba umupira cyangwa nta wureba birahagije urumva abajya kureba gihe si nimuvuye ngo wese waratumiye siko sicyo cyatuzanye ariko njye wiyambajije ku giti cyanjye yewe kuba narabuze igikombe byarambabaje iyo bimbabaje rero si rero ndishyira wizi stress zigize ntabwo ujya kwishimira uwagutwaye urumva ariko Faustin yego ngiye kuri Claude turamubwira cyo kimwe abanza amenye ko kuva shampiyona atangira nta mwanya wa mbere yigeze yicara hano umunsi n'umwe kugira ngo avuge yatakaje igikombe rero wavuga Musanze yatangiye atagifite waba barabigeze kugira ngo ntacyo yabuze kunanicyo yabuze yakushize seze ebyiri zishize twebwe uyu mwaka ntabwo ndi buvuge ngo twababajwe n'uko tutabonye igikombe kuko uburyo twatangiye shampiyona byagaragaraga ko kucyegera bitatworohera ariko Claude afite wenda kuvuga ati twaragishakaga kuko nizo ntego ikipe yatangiye nibyo tuvuga rwose we navuga ngo twaragishakaga nawe araba nta kosa yakoze ariko nge nagira ngo mbabwize ukuri yuko uburyo twe twatangiye ntabwo twigeze tugira iyo viziyo yo gutekereza urumva iyo umuntu atangira buri wese basabaga imana ngo umuntu basabaga imana ngo shampiyona tubashe kuyikina tuzayisoza ni nacyo nkundi remedi wigisha ukuri urumva iyo abantu batangira bafite objectives zitandukanye ushobora guhura na ubuyobozi mu nzira bigatuma atari bugiye kubyo nashakaga ariko uvuga ko ntagishakaga ariko remedi ushobora gufata ingizi imana nkaza murenge ni iyo gahunda yanjye ariko niba nabaye uwa kabiri nubwo wenda hajemo umuntu atari make ntabwo navuga yuko ntabishakaga ahubwo igituma ntabigezeho nibyo turi buze kugeraho yego icyo twabatumiriye ntabwo ari ihangana ry'amakipe kuko n'ubundi mwaranganye mu kibuga biragaragara gato cyane hari akantu Claude yakomojeho Ahmed ashaka kugira icyo akavugaho reka nkabaze Mira ahubwo hari ako Claude avuze ati gusinyisha abafana cyangwa se kumurika abafana ni ibintu bya kera akari akantu ukabona ute ko ari ikipe yawe irimo irabikora kuri benshi byahereye kuri abo ba Sarupongo ejo bundi kuri APR ku mukino wa APR twabonye abandi harimo n'abantu rwanduze ko ngo na Claude ngo hari umwiteguro ntabwo bagiye muri APR gusa wenda araza kutubwira uko abibona muri rusange kuko hari n'abonabonye bagiye muri Gasogi Faustin urakoze cyane bakanyabugabo bagatete Faustin urakoze cyane buriya reka nkubwire si ntabwo ari muri football gusa no mu madini hari umuntu avutse ari umukatolika uyu munsi akaba asengera kwa gitonzo hano hirya hari umuntu wari umuyisilamu akaba yavuye muri isilamu akaba asengera he kwa miliyoni
icyo mubyiye cyo kimwe niki niba umuntu umutima we awuri utari utari stable akavuga ati ndabona ngiye hariya ari bakuye ibyishimo twatangiye kuri Amis akiye mu cyofu no muno mfana wa mbere bavuye mu ikipe bwa kumugaragara waruzwi aza muri APR niba cyaryo yego Sampong ni mwana agarutse mu rugo Yospo yageze matsinda ajya muri Rayon isanga ari muri Rayon ariko iminsi yagenda Adama atarimo so ikintu utakwihanganira umutima wahise ibindi bintu byose na Bromovic twabibonaga Chelsea yatsindwa kandi afite amamiliyoni n'amamiliyoni ariko abona arashiduka umutima wanahagarara ubwo nabaha Messi Kiyovije twahe wajya kubona ukabona baragarutse icyo na Sarupongo reyo ubwo yagitwaye yagarutse yavuye muri APR ajya muri Kiyovu abamo muri Sport ejo bundi ko umwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane avuga ati bisini naribeshye agaruka mu rugo umwana agarutse mu rugo yari ari mu rugo agarutse mu rugo kasa na match yacu nyine Sarpong igeze arata ku kibuga nubwo yaza aratambereye ahubwo urakoze cya Remire rwose Fresta ndakubona urabona ari ikintu narinzi jyewe ari ibyo narinzi ko yigeze kuba muri ati kurako buriya muri Rayon Sport ubundi ukuru bigenda tujye tuvugisha n'ukuri hari indirimbo ivuga ko bareba bivukana urumva na Bureyo atari ugufata mu nzira cyangwa ukundi kuntu nuko wenda nkoresha umugani wa kinyarwanda bagira ngo ndatukanye ariko sinatukana umugani wa kinyarwanda ntabwo ushobora gufata rya tungo rikuze ngo urizane ntibyakunze niba ariko byari bimeze ubwo ni urugero rwiza umwana agarutse mu rugo aje mu byishimo ibyo rwose aje mu byishimo kuko nubina bitindaho ubwo mwisubije wawe rwose irajya n'abantu bari mu nzira ariko mwanyemerera nkagira icyo mbivugaho ntacyo bitwaye muriya iyo tu abantu baje mu maikipe baravuga ngo baje gushaka ibyishimo icyo kintu kizana abantu mu maikipe niyo tubonye umuntu arimo arwana turavuga ngo uyu muntu yaje kuvangira siporo iyo tubonye umuntu atukana turavuga ngo yaje kuvangira siporo uyu munsi umufana ushobora kwicara agahita avuga ngo njyewe ngiye muri APR kubera yuko niri gutanga ibyishimo urumva avuze impamvu imujyanye urumva abamwakiriye nabo niyo mpamvu nigeze kubaza icyo kibazo abamwakiriye nabo umuryango uragutse sibyo umuryango uragutse icyo gihe iyo mumaze kubona wa muntu mwebwe usibye ko muri APR ndabazi bahita bakwereka ko bakwishimiye ariko nawe n'ubundi ntabwo baba bakwizeye impamvu baba batakwizeye ni uburyo wajemo urimo kubyumva bivuga ngo ibyo usize ukoze hirya nahangaha ejo hashobora kuza indi kipe nshya wabyumvishe gorira yazi kamera neza uti ibyishimo biri muri aho naguciye mu ijambo muri gorira reka nsoze ngira icyo nsasira kuri iki kintu birimo guterwa n'iki rero gituma abo bafana bagenda birimo guterwa n'iki ni imiyoborere y'amayikipe yacu imiyoborere y'amayikipe yacu ishobora gutuma umuntu avuga ati ngewe kugira ngo nzarwane na Hemedi muri Kiyovu nabagaragarije Hemedi wari we nabagaragarije ABCD ebana Fazari ngewe ngiye gushakira ibyishimo ahandi birimo birumvikana ariko igihe abafana bazaba bafite ijambo ku maikipe yabo none se kuki ataguma hagatanga ibitekerezo nicyo nshaka kukubwira ariko uvuze ngo ni imiyoborere y'ikipe navuze imiyoborere y'ikipe ngewe niyo ndi kureba ubwo iyawe uvuga amakipe yacu hari izina navuze ni imiyoborere y'amakipe yacu uko ari uvuze ariko hari akantu yaragurutsemo ati igihe abafana bazagirira ijambo ku makipe yabo icyo nshaka kuvuga ndagira ngo mbikubwire Claude navuze ngo turimo turabwira abantu kandi turimo turasoza shampiyona hari ibyo abantu baba barashimye hari n'ibyo abantu banenga uyu munsi amafani club arimo arahabwa imbaraga ku maikipe cyangwa se ku buyobozi ariko izo mbaraga barimo barahabwa ntibarimo barazikoresha mu buryo nyabwo butuma wa mufana uhagarariye ko ku igitekerezo cye cyangwa se icyifuzo cye kinanirana ariko abone ko nibura cyageze aho kigomba kuba kigera niyo rero urimo kubona ikindi niko muri stade hari abo twita ngo abakunzi ba ekipe umukunzi wa ekipe ntaho ajya ajyana nayo mu bihe byose nabibonye ejo bundi turi ku Gisenyi umutipe umwe yaragiye kumubita ndi kuri mikoro araza ngo ibintu umukoze murimo ko nuru ragaca ariko ukabona umujinya afite arenda kuri umu muntu uwo ni umukunzi wa etense wayiherekeje kugeza mu bihe bibi byayo bya nyuma ariko umufana bazajyaho bashaka nyine kuko ni abafana uyu munsi umufana w'umuziki abyina rege kubera ko ariyo wonzime sibyo ejo hasi nyarwanda Masamba yaririmbye nawe akongera agafana Masamba ntabwo uzamubaza ngo kuba abyinaga rege neza uje mu nyarwanda gute abo ni abafana bo bazajya aho bashaka ariko abakunzi b'ama ekipe nta mukunzi n'umwe uzava mu ikipe ngo ajye mu yindi ariko ni ukuvuga abo tugira mu makipe yacu ubona
umubare munini wabo n'abafana n'abakunzi umubare munini wabagaragara mu ma equipe n'abafana umubare munini n'abafana ndetse naho byabereye bibi niko naho abafana usigaho usanga arimo bagiye kuyobora ama equipe impamvu ntihaze kugira urakara ntabwo ushobora kuba warabaye perezida wa w'ikipe iyo ariyo yose uyu munsi kubera kutakiri muri wa mwanya uze kureba usange ubuzima bwawe bwarangiranye na wa munsi wavuye muri ya ekipe buriya ikintu nubahira Rayon Sports mbabwiza ukuri uzumva muvunyi tuzamuvuga ibyo dushaka baba bakunzi ba Rayon cyangwa se abatayikunda gatinya tuzamuvuga ibyo dushaka runaka tuzamuvuga ibyo dushaka ariko aho Rayon Sports ikeneye imbaraga za ba bantu ujya kumva ukuntu barakubwiye ngo baraye bakoze inama hana kandi kuko iyo nama bakoze ugasanga hari ikintu cyavuyemo niba rero n'andi ma ekipe Claude yavuze ngo hari iby'abantu babiganaho ngiye kwigana icyiza ntabwo mbibona mu busembwa nimba n'andi ma ekipe yose yumva yuko kuko bashaka ko tugira ama ekipe akomeye azajya muri ya stade amahoro ikayuzuza umuntu wese uzi ko yayoboye ekipe umuntu wese uzi ko yayoboye ekipe amakimbirane yabaragiranye n'uyoboye uyu munsi sibyo kuzajya kumva umve ngo mwamukura ngo hari komite ngo yihuye ngo hari n'iyi Kigali ariko seme si sibyo si mwebwe mu bitera ndavuga abakunzi b'amakipe rimwe na rimwe abantu bayajyamo haba mu miyoborere ubwo ndavuga no kubafana guhera kubafana twarebye ibyo bice byose aho byakabaye bihurije aho ujya kumva ngo umufana arashaka kujya kureba ikipe ye ku Gisenyi ngo biraba ngombwa ko aho kugira ngo atange amafaranga ayashaka yahiga ajye kwikorera imizigo ntumbaze uko wari buyakure yitegere ahubwo bikaba ngombwa ko aza gushaka Himed kugira ngo amushakire itike yo kwerekeza ku Gisenyi bikagenda bikagera ku bayobozi aho bikunda kuvuga ko rimwe na rimwe abo bayobozi nabo baza mu makipe batayakunze ahubwo rimwe na rimwe baba bishakiramo inyungu bikarangira wa wundi wari umuyovu agiye agiye muri polisi yaba umuyobozi avuye muri Rayon agiye muri APR nk'uko twavuga ari umufana ugasanga birasa naho muri abantu bari mu makipe batayarimo ahubwo hari ikindi bishakiramo ngira ngo icyerekeranye n'icyo ngicyo warabuze cyo gufasha abantu kuba bagera mu ntara cyangwa se kuri stade kubera mikoro yanga yarabitweretse ejo bundi ntabwo abafana yanga yazanye hano bishyuriye ziriya modoka sibyo Nigeria yigeze kubitwereka igihe yazaga ahangaha kuri stade turi muri cane 2016 niba ubyibuka neza Kongo yatuzaniye amabisi arenze 20 macha mikari sibyo ne birashaka kuvuga iki gufasha umufana gufasha umushyushya rugamba kuba wamugeza aho ikipe yakeneye nimba ubwo bushobozi koko bwabonetse aho ntabwo ndabona ko twishe umupira sibyo kuko reka ngiye mite ngo urugero ntabwo nzinzi ishobora kumusiga Kigali aho Kiyovu yabakiniye hose ndanabizi ko akora ko mu bubatsi stade amahoro nzinzi yararimo ariko imaje ye irakenewe kuri stade kugira ngo abantu bamenye ko Kiyovu yari ihari iki mutamufasha kubona umurimo kuruta kumuha ndimo ndakubwira ngo arakora muri stade n'urugero nari ntanze ariko icyo ushaka kuvuga rero ni dasi n'icyo ngicyo wakivuze abayobozi umuntu waje mu buyobozi kuyobora ekipe ubundi yaje abishaka ikintu cyose umuntu agiyemo cy'abantu benshi ukora igenamigambi ni twebwe no twica ama ekipe yacu abakunzi bayo n'abafana bayo kuko uzasanga abantu batubwira ngo umunsi Faustino afite kontra nziza bituvuga ngo ariko wamugira directe tekinike we ntiyabyemera ko azajya duha miliyoni ku kwezi urimo kumva turimo kureba turi tageti ni amafaranga yawe tageti ni ubushobozi tukubonamo muri finance kurusha icyo wowe tugukeneyeho kizatuma cya gikombe twavuze tukibona kizatuma ya ekipe ikomera ni nayo mpamvu navuze ngo rero aya mezi tugiye kuruhukamo dutegereje shampiyona yindi ibi byose umuntu arabivuga kugira ngo abantu bicare barebe ngo niki twakosora umukunzi w'ikipe koko azabona ikipe abantu bo gushinjanya amafaranga babara yari impamvu tutagize gutya wowe uravuga ngo amafaranga bara yariye uwakubwira ngo twereke message y'uko watanze ibihumbi bibiri ntayo ufite urumva rero ni dasi twabaye ba kanyenyeri kubera ahantu hose kugenda akanyenyeri kukugasubiramo niko twebwe ushobora kubwira abantu icyo katumariye Kiyovu Sport ntabwo yari kurangiza iyi shampiyona y'akanyenyeri kaba kadahari mbabwize ukuri ntabwo yari kurangiza shampiyona reka abakinnyi ikintu umuyobozi mukuru aravuga ati ikintu cya mbere utagomba gushyira iruhande ni igikombe cya shampiyona cyo ni igikombe cya shampiyona nacyo twatwaye nacyo twakoreyemo pati mwabonye uko ari meze ariko nakubeshye iyi sezo ntabwo mu bikombe bitanu twagomba gukina kuba twatwayemo igikombe kimwe ntabwo yatugendekeye neza nk'uko twabishakaga rero gituma utari kutubwira ngo ni bitandatu kwanza ni ibikombe bitandatu kuko twatangiriye kuri siporo kupe turatsindwa yego ni Rayon Sports dutsinze turangize tujya muri Mapinduzi Cup tujya muri Champions League turatsindwa tuvamo tujya muri Mapinduzi Cup cyo ni igikombe cya gatatu nacyo dutsindwa kuri finale kuri kurya mi finale
tujya mu gikombe cy'intwari dutsingwanaga tukurwamo na police byadukoreye twarayibonye ariko twakibuze muri make tujyana mu gikombe cy'amahoro dukurwamo na Gasogi urumva ko nago twishimye muri make nako twatwaye igikombe cya championnat amakipe tuyarushara ari amanota nk'uko mwabivuze bavuga ati twese amakipe kugeza ku ikipe ya nyuma amanutse zira za etoile de l'est zamanutse zari zifite abanyamahanga barenze 11 ni ukuvuga ngo abanyamahanga twari dufite the best one twari dufite abanyamahanga uko bameze kose ariko beza mu bari bari mu Rwanda kuko nta kipe nimwe ivuga ko utari ufite umunyamahanga muri ino shampiyona so ariko igikombe cya shampiyona cyo number one kugira ngo ugaragaze kuri ikipe ya mbere mu Rwanda cyangwa mu gihugu urimo nubwo twari igikombe cya shampiyona natwe abakunzi ba PL nabo cyatumye tukubwira ngo iriya stade mwatubazaga KSK murayuzuza ntimuyuzuza bari abafana baherukaga umunsi twakinaga na Mazembe hano muri 2010 itariki ya 20 z'ukwa gatatu dukina hariya kuri stade Amahoro nibwo twuje iriya stade turayipakiza iruzura kuri iyo ejo bundi mwabibonye dukina n'amagaju nubwo ngo amagaju n'umufana n'umwe yari ifite ntabwo muri iyo myaka yari harabuze ikemire mwiciye mu ijambo gato ibikombe byatwarwa urumva tumaze kugera muri 2012 2013 politiki yarahindutse ni ukuri abantu bacitse intege aho ka mwanya nibyo bya bindi yavugaga nani Hemedi hari abakunzi b'ikipe hari n'abafana umufana uza kureba umupira akavuga ati ngewe niba mudakina neza cyose nzagaruka ariko umukunzi haba mu mvura haba mu zuba haba imeze gute ubana nayo ibihe byose so abari abakunzi bayigumyeho kuko twajyaga no muri stade ugasanga kuko dufite n'abantu na 300 gusa ariko ejo bundi wumvise ngo politiki yahindutse yari match ya Mikale na Marine ndabona match ya mbere ya entraînement mwabonye ko stade pele stade yari igiye guturika dukinye na Marine match ya Mikale nabwo baruzura kugeza hejuru kandi twishyuje so biri byishimo birahenda sefe birahenda ariko umufana n'amarangamutima ye nawe mugomba kuyumva so nicyo kintu cyabiteye biriya abafana batazaga umukunzi yagumye imbere iruhande rw'ikipe ariko umufana we yarifashe avuga ati sinjya muri Rayon sinjya no muri Kiyovu ngenzanye nyumva kuri radiyo gusa nzajya kureba umunsi twakinnye na Rayon Sport icyo nkundi abakozi ba PL nicyo cya mbere bakoze iyo dukinnye na Rayon njye na Claude twirirwa turavuga byinshi tujya ku maradiyo twamenyesha amasaha n'amatike twagurwa ubundi abafana rwanda tugasanga 50-50 so ejo bundi dusezerana rero pele stade yo dusubira ku cyicaro cyacu cy'amahoro nibwo abonye ko bimwe abafana yavugaga ati muzabaza ngo ninde mufana mwinshi ariko ijambo cyicaro cyanyu ngo sikubuze kuri vuba niba utari ufite wikipedia burakureba ati nimero tanu z'ibibazo z'u rwanda ihanda zabo ja mbere byakora ikibazo zifata u rwanda zabaze zihoza stade amahoro kandi muri izo nkotanyi harimo na pele umwaka wabagendekeye ikigego kurode ngo ashobora kuba sitade yari yuzuye waje kwirebera rayidamani kirisizi na rayidamani mbese niba afite abakunzi cyane cyane ariko kwinjira byari ubuntu byari igihumbi urumva rero umuntu wabugiye kubona muri arena kuri bitaro ubutaha rayidamani nagira aho akorera pati tuzareba abari uko bangana duke dukuramo kurode simubaza byinshi mu mwaka wagenze gute kuri Rayon Sport murakoze cyane mu by'ukuri umwaka ntabwo navuga ko wagenze neza cyane cyane ko ikipe duhere muri rokuritoma ikipe yatangiye rwose twifuza ko ikipe igomba gutwara igikombe cyaba cyashamura icyapa cy'amahoro tuba dushaka ibikombe bibiri hanyuma tukareba ko twasohokeye igihugu cyane cyane ko twari tuvuye n'ubundi mu marushanwa mpuzamahanga n'ubundi twavuyemo mu buryo busanzwe twakwita mu buryo bwa fagite shanse cyangwa mu buryo bwa marishanse bizwi ko bibaho iyo ikipe ivuye muri kuri penaliti burya ntabwo wavuga ngo byagomba kugenda gutya ikipe itangiye kwiyubaka igura abakinnyi kandi mwese mwarimu bazi barahari baraza barakina ndetse n'abahahoze ariko tuza kugira ikibazo kijyanye n'ibibazo nyine bibaho mwagiye mubibona ngira ngo twatangiye mu kugura abakinnyi tugura abakinnyi bamwe bajya muri polisi kandi bagomba kuza muri Rayon Sport murabyibuka iyo tuvuze ku rukwita n'ubu ngubu nibyo tuba turagiyemo n'ibibazo by'abantu bamwe baba mu manage hano n'abigira mu manage hano ndetse rimwe na rimwe hari igihe bivangira
natwe ku giti cyacu aho usanga umukinnyi yaje kuvikana n'ubuyobozi bakavugana amafaranga bakamutegera indege yahagira hano kuva giye mu indi kipe bitewe n'iki n'abantu bamwe bakora ibintu bashaka no kugira ngo basuzugure abayobozi ibyo byose biranahari mu makipe yose atandukanye ngira ngo ibintu bikwa abamanege nabo bakora amakosa ubwo bihano byabo byo bitegana na federasiyo y'umupira w'amaguru ku buryo abantu batabisikura mu mupira kandi bitari ngombwa ariko tutavuye kuba kuri abo bagiye muri polisi turebe no kubacu twa dufite urebye abari bahasanzwe urebe nka bawujera bagarutse bashaka gukira nta kibazo gihari ariko ukabona na mbere yuko bagaruka baravuga ati twe tugiye kora ufite amasezerano ndetse uje yaguzwe yaguzwe n'abafana ariko agarutse kora kuri Rayon Sports brand nini marketing abakinyi amaze gukira umwaka umwe ageze mu hagati ndumva ashaka kugenda kuko twabigenza cyane cyane kuvuga ati giye noneho ni mutana tuma ngenda ndeme yasinzana kine ubwo ni ibintu bikubaho ugasanga nk'uko umwana mu rugo afata icyemezo kuba tuyu umwana wanjye se byageze gute ibyo ni kubyita mu buryo twakwita ngo ni ibintu biza ari obstacles ni ibintu obstacles bikubuta mizi ko ugomba kugenda ubwo mu buryo bwo kwataka dutangira kugira ikibazo kijyanye n'abataka cyane cyane kuri nomero 11 tuza kugira ibibazo byaje kuza byaba ruvumbu vumbu uko byagenze ntago twabisubiramo nanone ntago na ari twa twamwemeza muri zirano kize haza kwibazo bijyanye na bamajyari wa badakina tewe n'impamvu bavuga ati bimeze bitya turarwaye byanyenze gutya icyo ntacyo wagikoraho cyane cyane ko ubuyobozi bwa ati se ni ushaka kugira no muri faisal cyangwa turi ku urwaye nabyo ugasanga nta gisubizo kibonetse ibyo ngira ngo sinzi kibazo sinzi uko bigera mu mategeko n'abanyamategeko babizi wenda bareba ibyo abakinnyi umukinnyi yanze gukina bigenda gutese cyangwa ntiyivuze uko byagomba kugira uko bigenda haza ibyo abatubyaye nawe tumva ngo yagiye abivuga yageze mu nzira ageze niyo yagiye nabyo ibyo ni ibintu udashobora kugira icyo wabikora kuko n'ubundi n'ubushize niyo komite itari yaza yigeze kubikora so ari ibintu byagiye bitubaho ku buryo ya kipe yagombaga kuba iri gukompeta kugira ngo itwara iki gikombe byagaragara ko intege ziri kugenda zicika ariko ntacyo twagomba kuvuga icyo gihe ko n'abakinnyi n'abahari twagomba kuba motivation kugira ngo tubereke ko nabo ari cyo bashobora kuba bakora muri rusange twagize ibyo bibazo byatumye igikombe cya shampiyona kidatwarwa ariko haza kuba ari ikindi kibazo kijyanye n'ibyo bibazo by'abatoza burya abatoza utoza dutozaga dukira Champions League nako turi muri confederation ni n'abatoza burya ari igihe umuhakazi ari gutagetinga avuga ati ikipe izasohoka ndashaka kuyitoza nimbo ndasohotse nzigendera ariko ntabwo ubureba mu mutima we burisha igihe uvuze ngo mubaje imitima ntiyayiringanije icyo gihe ntabwo ubuzi ngo biragenda gutya umutoza nawe yabonye ikipe itagisohotse isezerewe nawe tidigendeye ati ikibigaragaza ko yanabigambiriye ati simbaza byinshi rwose ati mu mpimbo ukwezi kwari gusigaye nigendere byagenze gutya ubwo nabyo ubwo ni bidisturbinga nawe akinyuma ya sisiteme ye uko yabatozaga n'abandi bagomba kuza n'undi ugiye kuza uwungirije nawe ati nanjye sinshaka uko urungirije amaze iminsi ayifite ati sinshaka ko nanjye mbona uwungirije biraza kugenda gutya ni ibintu byagiye bitubaho kandi umuntu wese bishobora kuba byamuha ukabona ko umupira wacu urinyi turawurebera nyine n'uburyo bw'ibibazo biba byavutse abantu bo kujya bari mu mupira ngo ni mu kibuga gusa ariko n'abantu bajya bari mu mupira mu buryo ibibazo biba byavutse ariko ubuyobozi bwagumye buratana turakora ntibyakunda ntibyakunda ko ibyo bikombe byombi tubitwara ariko ngira ngo iyo uhuye n'ikibazo ni nabwo biguha ingufu zo kugira ngo urebe ko ubutaha wabikosora ari nabwo ngira ngo n'ubuyobozi butuvugana bwatangiye gushaka abakinnyi banakomeye ubwo tunavuze noneho muri bwa buryo bw'abakinnyi baje mu gice cya kabiri cya shampiyona bitewe n'iki ndetse na mikoro yari arimo nabo bamaze kugenda kujya gushishoza gushaka umwataka bikaba ikibazo hari abaje rwose batubera flop ntabwo Rayon Sports yonyine igize flop no mu kipe y'Iburayi umukinnyi uza rwose bikanga we yaranabizi nta nsukuye utaruzi wenda witegeye indege akaza tukamumushahara hari n'usanzwe uzi akina mu ikipe runaka yagira iwawe bikanga hari n'abaciye muri Rayon Sports babanje tugutse abanga birigenda gutya nyuma yabaza gukomera kandi bari basanzwe bakiri masanzwe so muri make mu buryo buri technique wenda ntabwo urabisobanura wenda nk'abatoro cyangwa ari abatekinisiye ariko muri rusange nk'umuntu uri hafi y'ubuyobozi iyo shusho ngari twayireberamo nicyo kibazo twaze kugira ariko icyo nashimira none ku bakunzi ba Rayon Sports nuko akenshi babibonaga akenshi babibonaga ko twabaye n'ibibazo bitoroshye kuko ugiye kure umukinnyi amajyari hagati mu kibuga hano mu Rwanda nta bapfa kuvuga ngo uramusha uruvumbu wagiye nawe ibyo yakorwa bizi ko nubwo muri atake tuzajya dufite abataka bakomeye ariko mu kufurayo menshi abiri atatu yavagamo igitego ariko kuri umaze imyaka myinshi muri Rayon Sports hari ikintu abakunzi ba Rayon Sports cyangwa se n'abantu bayo ntibarabaye umupira ariko
bakunda kugarukaho ngo cyabagaho kera ngo kitakibaho kitwa ngo gutegura iki kintu kitwa gutegura ngo kinatuma iyi ngoma iriho ubuyobozi buriho bwa Rayon Sports ngo butabone ibikombe ngo abandi bakera bajyaga babona ko wakunze kubaho kenshi nyine muri muri Rayon Sports iki kintu kitwa gutegura gituma Rayon Sports itabona igikombe cy'ibyo cyane cyane muri iyi ngoma ni iki ni uko bategura ye nta kipe iki ititeguye cyangwa itateguye nicyo ushaka kugira ngo uvuge ko ikipe igiye gukira fase vuba bwa mbere igomba kujya muri lokale sibyo kandi jamu kandi cyangwa ikibazo cya Leon Dance yakoze nda oya reka musubize naba muri kwisekesha mwacu umva urupa Leon Dance ikipe mbere yuko ihura n'indi Rayon Sports mbere yuko imikino yose sino kuvuga ngo nizo ikipe zindi zikomeye duhangana rimwe na rimwe ni ikipe yose igiye gukina na Rayon Sports ibaza muri lokale byibuze iminsi ibiri nuvuga ngo ni ukwitegura ikindi ibijyanye na motivation y'abakinnyi dufite abantu batari muri komite bategura dufite timu y'abantu bakuze ba Rayon Sports bafite ubushobozi bategura ikijyanye na prime n'ibindi byose yumva neza ndagusubiza ibyo dutegura unyumve neza reka njye musubize ashaka ko yabajije ikibazo gikomeye ntabwo gikomeye banza umve gakeye wisesasetsa njye ndavuga imiteguro yacu nanjye nibyo nimba urumva iyo umuntu afite ubukwe afite uburyo ategura ibye n'undi agategura ibye umuteguro wacu wa mbere ni uko bakiri kwanza bagomba kuba bafite nta kiranuwe birimo bari guhembwa neza nta kibazo uwa kabiri ni ukubajyana muri lokali hakageza briefing zitangwa kugira ngo ubone ko umukino ukomeye uwa gatatu ni ukubashakira motivation motivation kugira ngo abakivuga ati byibuze se nituyitsinda turumvira agenda gutya cyangwa se mu kimwe n'ubundi ikipe bateganyije prime b'abakunzi ba Rayon Sports baze kuvuga ati byibuze natwe turabongerera gutya bitewe n'icyo komite yabahaye njye niwe mutegura tugasorezaho ngaho niba ari ibindi tudakora rero ubwo bazabitubwira ibyo ari byo nabyo se mutangaza ibyo si byo by'umupira ze ubanza hari amvironoma yindi wabasaga mwebwe mwisetsasetsa hano turimo turaganira mwasanga icyo twibagiwe twibutse rwose emedi aka kabazo hari ukuntu kumva muri kwisetsasetsa ngira ngo nabanza nkahera kuri aka ngaka twavugaga ntushaka kwita unakomeza byaravuzwe cyane ko amakipe amenshi yagiye abona ibikombe anyuze mu marozi byaravuzwe sibyo byaravuzwe ko amakipe menshi yarabaga afite abantu bajya gutegura abasifuzi byavugaga nyine kugira amafaranga w'umusifuzi kugira ngo ntabe umucamanza mwiza aze kugiraho abogamira sibyo uyu munsi rero nimba wavuze ko perezida wayo birehereze ntabwo ari we wenyine ariko bamaze kuba babiri bamaze kwiriga icyo kintu uyu munsi rero nimba wenda wa wundi wabireze we yaraje akavuga ati ngewe ntabwo najya mu mwanda nareze azagira ababimukundira ko hari icyo yakosoye azagira n'ababimwangira abari bamaze kumenyera ko uwo muco hari ibyishimo wabagezaho buriya ndagira ngo mbwize ukuri turi abanyarwanda kandi ntitukajye dukunda kubeshya si byiza umuntu ujya kwivuza mu baganga ba kinyarwanda ntabwo aba yabura ahantu kirinike ziri ntabwo aba yabura ahantu ibigo nderabuzima biri buri muntu biterwa n'iki n'imyemerere hari n'undi udashobora kunywa umuti wa kinyarwanda kuko uti farumasi zirahari ikiriho gusa ni uko nyuma y'uko bimaze kwamaganwa ku mugaragaro sibyo n'umubyeyi twese twemera ko ari icyitegererezo kuri twebwe abayobozi bose buri muntu yagiye agira isoni nimba uyu munsi hari n'ababigerageje ariko ndemeza yuko atari umubare ungana n'abari basanzwe babijyamo icyo ngicyo cyo tukerure tukivuge gutyo hanyuma nigire muri Kiyovu Sport ku mwaka wari ugoye nababwiye uti mwasabaga imana ati mana dufashe tuwurangize nababwiye ngo singiye kukubeshya nimba hari umwaka wagoye Kiyovu kurusha muri covid ni uyu mwaka twawutangiye kandi watugoye kubera kubura ibikombe bibiri twabuze na n'ubu ngubu bitari byabonerwa ibisobanuro by'ukuntu ibyo bikombe byabuze wenda igisobanuro gitoya dufite ni cyo APR yahaye abakozi bayo sibyo bifite ibyo ibashinja dusa nkaho dutangira kwiyakira aho simwumvise neza
ndabisubiramo kubera ko narakubwiye ngo imyaka mfite n'imyaka myiza n'ibyo bikombe bibiri mu bikombe bibiri twabuze sibyo ababigizemo uruhare kugira ngo Kiyovu Sport itabibona bamwe muri bo APR yarabanye kubara abakozi ba yarabahana icyo cyo mu kwicanya mbese ntavuze ngo cyangwa mu kwicanya ndimo ndagaragaza si ugeze kumbwira umucyandike mu cyoze muri FIFA na ibyo ngibyo ndimo ndatanga background ya rugaru munyamategeko oya ariko rero ni dabare karamada niba batabyemera akaba batiye ikipe ndimo ndababwira gusa basafiraga ntacyo bazo komeza ndimo ndababwira ishusho ya icyatumye dutangira iyi sezo tuvuga ngo nta gikombe turi uravuga uti ingaruka ni za bya bikombe bibiri impamvu zo zabaye nyinshi buri muntu wese yarabibonye sibyo ariko kubura igikombe ku munota wa nyuma kuri match ya nyuma nicyo twishimiraga muri iriya myaka ibiri niko habagaho gukubana kugeza igihe ku mukino wa nyuma abantu barinda bahagera bataramenya ngo ikipe iri butware igikombe ni iyihe byaradushimishije imbaraga icyo gihe ekipe ikoresha rero ziba ari nyinshi cyane kubura ibyo bikombe bibiri byanze bikunze umwaka ukurikira ingaruka mwarazibonye abakinnyi 15 bo baragiye muri abo ngabo bagiye si uko nta kipe ya hano wenda usibye izi za leta ariko nta kipe nini ifite abakinnyi itarimo umwenda w'abakinnyi n'ubu utagira umwenda wa recruitment uragira uwa salaire uragira uwiki twirukanye abakinnyi 15 muhite mutekereza ibirarane byabo by'imishahara n'ama recruitment nibagaruka kubyishyuza muri sezo tugiyemo sibyo amahoteli twarayemo amaresitora twaririyemo n'ibindi dutangiye umwaka tugomba gutegura nk'uko abandi bose barimo barategura gushakisha icyatuma ikipe yabo igira agaciro ariko umwaka dutangiye tugiye no kwishyura amadeni y'umwaka tuvuyemo kandi tutabonye umusaruro n'umwe kuko buriya gukina umwaka ugashira igikombe cy'amahoro urakibuze icya shampiyona urakibuze uwo mwaka uvuze ko ari ane blanche nta kosa waba ukoze umwaka w'imfabuzi sibyo usibye nyine kuba mwararuhuye abantu mu mutwe abantu baraje bakareba nyuma y'aho ngaho rero haba habayeho impinduka ijana ku ijana mu buyobozi habayeho impinduka ijana ku ijana muri mu kibuga abakinnyi baragira byumva nirukana abakinnyi 15 bakinaga akazi abandi 15 egare ikipe nishya staff iragiye haje staff nshya sibyo icyasigaye ni cya kindi nakubwiye hasigaye abakunzi ba Kiyovu Sport hasigara Kiyovu Sport ariko ibindi byose bivuze iki ni bishya uyu munsi hagenda haba abayobozi generali agenda mu buryo butunguranye ayoboye amezi ane karimu asigarana inshingano zo kuba perezida nongere mbisubiremo niwe perezida ukiri mutoya muri shampiyona yo mu rwanda uwise utabwaho inshingano atari yiteguye habe na gatoya sibyo icyaje kuba ni ikihe haje kuza kubaho bodi kwicara niho mwumvishe umusaza Karangwa Joseph amaze igihe muri football ariko amenyekanye kubera ibibazo Kiyovu yagize abantu baza kumva ngo hari uwitwa David Nguriburayi umuherwe wa Kiyovu abantu baza kumva ariko abo bose ni diaspora yaje yegera bwa buyobozi niyo mpamvu mwabonye atigeze abaho assemble extraordinaire yo kuvuga ngo twashatse undi perezida oya tuza Karimu aratuza tuzakuba hafi bamuba hafi icyo tugiye gusigara turwana nacyo ni ikihe harimo kwishyura aya madeni hakabamo no gukomeza kurinda ubusugire bwa Kiyovu Sport kugira ngo itazamanuka mu cyiciro cya kabiri ko byarashobokaga nibwo nigeze kuza mbwira abantu ni igikombe cy'amahoro sinzi ko tuzagikina abantu batiriya ni imitwe ni nyamara iyi shampiyona leta sinzi ko tuzayikina batibira n'ibyahindi bya Ahmed buriya afite ikibiri itari gutegereza urayitabareza abanyamakuru baradufashije buri wese kuko ugenda agaragaza ibibazo bihari uko babigaragaza ni nako n'abantu bahise haza ubu buryo akanyenyeri k'ijana twongera kwibutsa abantu ko wiyita umunyamuryango ariko umaze imyaka ine nta misanzu utanga abantu baratangira imisanzu barayitanze abari bafite ibirarane barabitanga n'abandi tubashyiriraho uburyo bworoshye bw'uburyo bashobora kuzajya bayatanga buri kwezi abantu basindagiza ikipe kugeza igihe dusigara tuvuga tuti noneho hasigaye imikino itandatu ariko muri iyi mikino itandatu finale ni umukino wa Rayon Sports ku buryo ikipe navuga ngo yabaye victime kuri Rayon Sports ni Etincelles twagiye gukina na Etincelles niba mubyibuka abantu baravuga bati Kiyovu Sports yagurishije kuko nawo ni umuco mwiza wagaragaye muri iyi mikino ya nyuma mu ma ekipe yaragiye kumanuka umuco mwiza navuze ni umuco utari mwiza wagaragaye muri iyi mikino muri iyi mikino ya nyuma aho ikipe muzahataniraga kutamanuka yajyaga gukina abantu bose bagahita kugira ngo umunsi turabizi iratsinda kandi kuko wajya kureba ikipe nkuru ibitego yitwa ngo ni ntoya iyitsinze
kwitibaze mu kipe ya 15 itsinze gute kipe ya 3 sibyo yego ibi bitego icyaje kuza kuba rero ni iki Kiyo Sports yagiye kujya gukina na Etincelles abantu bose bavuga bati bari ababirangije bya tugize ingaruka kugeza igiye kugira ngo uzabone imodoka eshatu zerekeza cyovu ibi kibazo atariko murananjisha 10,000 byiki ntangira 10,000 by'imodoka ngiye gukosoma ibindi 10,000 match mwara irangije mureke dutegereze umwaka utaha ibyo ari byo byose ibintu bizahinduka ariko none aha ngaha tuvugana match turabizi ko yararangiye abakinnyi ubarimo amezi 5, 4, 3 na mezi aratandukanye nabyo wenda ndaza kubibabwira impamvu amezi atandukanye kandi bose ari abakozi b'ikipe hanyuma noneho ubarimo marekiritema bamutabahaye bagiye kumva ngo match yagurishijwe egarwa hari umuyobozi wabonye amafaranga ikiza gukurikiraho ni ikihe nicyo kiza cyo kugira abakinnyi bakuru bari abakirongozi bari abamakenzi baricaye baravuga bati ubusembwa ni twebwe buri bugeho dukine niba ngombwa dutakaze abantu mwuka ku gisenyi ariko tugaragaze ko ntabwo twebwe kuba tutarahembwe tugiye gushakisha umushahara noneho ku maekipe turi gukina nayo match yaradushimishije cyane Kiyovu Sports gutsinda Etincelles bakinnye ubukino wari hejuru cyane muri baza match ya 3-2 mwese muzi umupira murahita mwumva ishusho y'uwo mukino inyuma yaho rero noneho turavuga tuti ubwo dutsinze Etincelles ubu tubonye umwanya mwiza wo gutegura match ya Rayon Sports nimba hari match itaragoye Kiyovu Sports ndashaka kuvuga muri Depense kandi ari iya nyuma ni match ya Rayon Sports ko buri mukunzi wa Kiyovu Sports ahita avuga ati bana nubwo nari maze igihe ntahari ariko igihe ni iki ngiki igikombe cyacu se si iki niba bora batubwira ko igikombe cyacu ari gutsinda umukinnyi bavuga ati byivuze abafana ni tuvuye baraduhemba umukinnyi ibyo urimo gutekereza ni nako bigenda ariko umukinnyi ni na match ya nyuma ushaka kuguma muri Kiyovu agomba kugaragaza ko nubwo atahembwa ariko ubushobozi arabufite ushaka kwigurisha warangije amasezerano agomba kugaragaza andi ma ekipe urwego ariwe icyaje kuza kuvamo rero ni inkuru birumvikana itari nziza ku bavandimwe bacu ba Rayon Sports ariko Kiyovu Sports turaza kugirinda dutangira sezo ibyishimo tukibifite ntabwo ari ibanga hari abantu bahise hanyuma bakemura ibibazo bimwe na bimwe nababwiye ngo match ikirangira abakinnyi nibwo babibonye ntabwo babiherukaga umuntu umwe aricaye ahise ababwira ati mumbabarire ikipe imodoka igende ihagarare ebana kuri Capri aba bakinnyi n'ubundi shampiyona yarangiye sibyo uwo twabuzaga kurara mu kabari uwo twabuzaga guceza uwo twabuzaga gufata ku gatama nibaze noneho uyu munsi bishimira igikorwa bakoze ko baradushimishije bagiye muri reception kugeza saa sita z'ijoro sibyo amafaranga bavanye aho ngaho buri muntu wese nicyo bisobanuye ko ni ikipe nakubwiye ngo iyo tugiye kugura umukinnyi nta kindi kintu uri tuvuga ngo uyu mukinnyi yatsinda rero uyu mukinnyi yatsinda aperi usibye ko abakinnyi bose bo aperi bayitsinda urumva ariko noneho umukinnyi igipimo cyiza umufatira impamvu mubwira ngo aperi abakinnyi bose bayitsinda ni ukubera iki nahoze ndeba abakinnyi babo ibitego batsinze n'umubare w'ababitsinze nsanga bakina nk'abashinwa buri wese yaratsinze igikombe turiya mu gitondo hanyuma karagaciro hanyuma ikindi kintu nashatse kugaragaza ni uko uko gusoza ku kipe nka Kiyovu mugize amahirwe gutsinda Rayon Sports kuko Rayon Sports yari ku mwanya mwiza umwanya wa kabiri twe turi ku mwanya wa karindwi aho ndagira ngo ubwire ngo ni imbaraga nyinshi tuba twakoresheje ariko tukavuga ngo ni n'amahirwe kuko ibyiciro biri hagati y'ayo makipe yombi muri iyi sezo urumva arimo intera ndende icyaje gukurikiraho rero ni iki Faustino biduha imbaraga zo gukomeza noneho gutekereza mu mwaka utaha twakora iki ko bigaragaye ko iyi sezo Kiyovu ariyo kipe yari ifite abakinnyi beza bagize ikibazo gusa cy'ubukene basanze muri ekipe ni nayo ndwara Kiyovu ubu dufite murakora iki nagurishe mugure mbona amafaranga mugura abandi nta kibazo ntaho muzajya njyewe kubera ko watwaye igikombe n'uvugira muzajya nceceka ngomba gukubaha wagurisha ugaruza wafata umutaratu wabyumvise hano wasoze kugira ngo iyi sitidiyo si mwavuze ngo dufite amasaha abiri aba yaganira rwose reka tuganire kandi nashira n'ejo tuzagarukira none se Faustino wayikodesheje reka tuganire hari n'utundi tugingo tugomba kugenda yego hanyuma rero icyo nashaka kugaragaza cyo ni uko ni match bivuze byinshi gutsinda Rayon Sports ni match twongerera imbaraga ubu samedi
tuzakora inama y'abahagarariye amafan club iyo dutsindwa ntabwo yari gushoboka tujye tubwizanya ukuri inama y'abahagarariye amafan club turayikora kugira ngo tubibutse ko kugira ngo bazitabire inteko rusange bagomba kuba baramaze gutanga imisanzu yabo y'umwaka noneho iyo nteko rusange izi bintu byose ko byose bishingiye ko watsinze Lyon Sport ibyishimo wanavuga na APR reka tugaruke no kwa Emir batsindaga batari Emir umwaka wa mbere ubuyobozi bushya bwari bugiyeho ni ibiki bishya wabonye bikomeye bishobora kugenderwaho no mu myaka iri imbere bitandukanye no mu myaka yabanje no wakoze cyane ikintu cya mbere cyabanje kudushimisha twebwe mu kubona ikipe nshya We aravuga ati nkurikije ibyo twagiye tuvuga mu kanya ibyo twabuye nabyo n'ibyo byose ikipe ikaba ya kabiri ntabwo navuga ko byagenze nabi cyane ariko igikombe ni twangu twagitwaye yavuga ati natwa igikombe cy'abadamu ibikombe bibiri ntigeze numva bakomoza muri sezo yawe buri gusesera ariko nari mvuze Rayon Sport yari yambaje y'abagabo y'abagore bagomba kwigiraho mu kanya iyo ntacyo twagiye tuyivugaho tubashimira cyane bari ba kwinizi bacu babitwaye neza batwa ibikombe bibiri batwa igikombe cya championnat batwara igikombe cy'amahoro nduvuga ngo mu myaka ibiri bamaze kugaragaza ko ari ikipe ikomeye ngira ngo kandi si nibyo gusa buriya iki abadamu wacu ko ikipe y'igihugu y'abagore irahari abadamu wacu bamaze kugaragaza ko byibuze n'ubu hari intambwe bamaze gutera rega buriya hari ibyo mugomba kumenya buriya uzi ko ikipe ngira ngo umupolisi azasohoka nyine muraza kugira icyo mubimbwiraho ikipe igomba gusohoka igomba kuba ifite ikipe y'abagore sinzi uko izabigenza njye sinumvikana n'umuntu niba ikipe y'abagabo idatwaye igikombe twagaragaje impamvu itagitwaye ukabifata ukajya gupfobya ngo iby'abagore ni igikombe cya shampiyona gitegurwa na Ferwafa ni ikipe igiye gusa kugira ngo muri Ethiopia zasohokera igihugu nawe ntabwo wajya kurwana abagabo wari mu kurwana abagabo uvuga ngo ariko abagore ngo natsinze uyu ariko twasobanuye impamvu wumva mutakaza umugabo umugabo agukwiye iryinyo ugiye kuvuga ngo umugore wanjye ariko yabyaye ariko mba gakeya emedo ntabwo ibyo ikipe ese ubundi kiyovu irayigira imagine cy'abagore bagerageye guserebaga ese ubundi koko ikibazo buretse gake ikibazo cy'abagore ubuhebe ndiri wagisubiza mbese ndimo ndabaza asubira ikibazo cy'ingaragu wenda itonde gakeya navuze mu ikipe yacu abagore si yacu se wayavuze ngo bakore bacu oya ni
Je vais vous dire, baje guca mwirembo nibyo nabo waje rambuye ikote n'ubwo yagize ngo ni hehe yo aho mpamvu nakubonye muri stade mwese Claude abonye invitation ngo minani henda ari gutumira azashingira ngo ah ko narigize ngo niwe ugiye kurongora Claude ariko yasobanuraga warugisobanura kuro oye nari nsobanura mvuga yuko nubwo nagaragaje ibibazo bakoze president bamwe avuze ati yavuze ko bagize umusaruro mwiza barugeze aho uvuga ngo abantu bareke gupfobya ibyiza Rayon Sports yagezeho nibyo nibyo ari iby'agaciro nibyo nkubwira niba ikipe yabaye kabiri twasobanuye impamvu n'ibibazo twagiye duhura nabyo ariko ikipe ya Rayon Sports iri mu muryango wa Rayon Sports nyi muryango wa Rayon Sports rero kuba twaratwaye birabikome bindi bikirirwana hano mu Rwanda ariko kubijyanye na nabaye n'abategarugori ibyo nabi ntago byagumye kunigwa kuko ikipe y'abagabo itatwa igikombe icyo rwose kigisobanuka neza twanavuze yuko ubu ngubu ari ukuntu ugira ucyugabura n'ikibazo nk'ikiriya bigatuma n'ubundi n'ibidufasha kugira ngo byibuze n'ejo n'ejo ikipe zabibakitse neza ese n'undi nk'urugero iriya kipe munavuga yakuyemo na Bugesera uko wayirebaga nk'abakinnyi yize gutwara igikombe cy'amahoro n'urugero sibyo icyari gukurikiraho ni iki icyari gukurikiraho ni ukujya gushaka abakinnyi ugashaka abakinnyi utiteguye kubera ko ejo bundi kugira ngo amakipe agiye gutombora azasohokera igihugu urashaka abakinnyi utiteguye ufashe uhite ufata n'amatike y'indege ukanya uhita ugenda hari n'igihe usanga byibaye bibi cyane kurenza uko wakubaka ikipe nubwo twakifuzaga igikombe cy'amahoro kikabura ariko ubundi buryo bundi bwo kugira ngo wubake ikipe neza no kuno bitangiye kugira ngo ikipe yubakwe neza kandi naza amaherere ivuga ngo abakinnyi babataka baje utashoboye kujya kubarambagiza ariko kugira ngo uyu munsi tuvugana Rayon Sports iri mu makipe isigiye gutangira izafite abataka beza kandi muri uwo mpuzamahanga kuko ibijyanye no kuba kwita byaritondewe cyangwa iri mu biritondewe kugira ngo hakorwe kwituma nziza kugira ngo byibuze tujye muri competition bitewe n'ibyo twaciyemo ubushize byo bakiri twagiye dukora hakurya hanga bikatubera ibibazo dushobora no denge mbibi twajya n'ahandi ni twajya n'iburayi cyangwa n'ahandi kugeza kwaza mu kinyi runaka ukiri muto ubwo muno gusiya n'imyaka myinshi ku buryo ibyo byose nimwe twacemo ariko byaduye isomo rikomeye Minani Ahmed kimwe mu by'abasesenguzi nawe ugeze kugakomoza uti Karimu uti niwe muyobozi ukiri umwana kimwe mu bakunzi b'ikipe ukiri jene ukiri jene ukiri mutoye ariyo nagaciye niwe ukiri umwana nawe ukiri muto ari kugeza icyo gihe nawe yayoboye ari we mutoya yayoboye ari we mutoya yarayoboye n'abatwara n'igikombe yarayobe inariwe mutoya ariko rero uyu munsi rero uri muri shampiyona ni Karimu wasesera muri mu bakunzi b'ikipe ya Kivu Sport bakavuga bati Karimu ntago ari we wari ubereye kuba umuyobozi w'ikipe ya Kivu Sport bati hagombaga wenda gutegurwa inteko rusange hagategurwa hagatorwa umuyobozi mushya ariko abandi bakavuga bati ese aho bigeze ubu ngubu Hemedi ko uzi iyo Kivu Sport atari ukuzanirwa wenda nk'uko Juvenal yaje ahantu abantu batamuzi Kiyovu Sport kugeza ubu ngubu mu bantu bayo ifite umuntu uko ushobora kuyibera umuyobozi mukamwizera ku buryo yabaha igikombe nk'uko namwe mubyifuza urakoze cyane abantu batekereza ko Calibre ya Karimu itatwara igikombe ndababwiza ukuri Leonida baribeshya ibihe aciyemo kugira ngo dusoze iyi shampiyona ndababwiza ukuri Leonida uziko imodoka twarayigaruye muyibonye ku kibuga kangahe iri ku kibuga nibyo nshaka kukubwira rero uyisura n'imodoka ugomba kujya gukoresha uyisura n'ibibazo 300 urimo kumanaginga iki utarakirangiza hakaza ikindi iyi experience rero nugara uburyo bwiza ahubwo noneho bwo kuvuga ngo uyu nguyu niwe uburyo bwiza bwo kuvuga ngo uyu nguyu niwe wari ufite icyo ashobora kumarira ikipe umwaka utaha buriya hari ikintu kimwe abantu bagomba kubanza bakamenya Leonidas nta kipe ishobora gutwara igikombe abakinnyi bamaranye umwaka umwe
bisaba ko babanza bakamenyerana APR bari bashya APR bari bashya ariko buretse ubudasa bwa APR ibyo ngibyo byereka mbabwiza ukuri byadutwara umwanya munini kugira ngo mbabwire ko batari bashya byadutwara umwanya munini kwa ko nge ndababwira ndi mukurerega ubudasa APR yageze hano muri Kigali ariko bamaze imyaka irenze 3 bakina umupira kandi bari hamwe ndavuga iki gikorwa cyo gusobanurira abakinnyi bashya n'uje kureba abakinnyi bashukareba bo basanzemo abo basanzemo ikindi abakinnyi APR yaguze iba yaraguze abakinnyi bakinnye championnat n'ubundi baziranye urimo kumwira ahubwo Ahmedi ari kiri kwirengagize miriya vuze ikibazo niko barimo kumbaza abantu bakifuza ko mbavugira ibyo bashaka yakubwiye ko ubuyobozi bukora nka 100% ubuyobozi nibwo buburi igikombe ubuyobozi nibwo butwara igikombe imiyoborere myiza niyikina icyo cyo nukuri icyo nshaka kubabwira cyo rero ni ikingiki niba ubuyobozi uyu munsi bwaranyuze muri izo nzitane muri izo nzira zose uyu munsi igisubizo kiyova ikeneye gifitwe n'ubuyobozi buriho undi agiye kuza yaba ameze nk'ugiye kujya kwiga birimo birumvikana ko nabonye babatera imijugujugu ngo nta mafaranga bafite nicyo ndimo ndavuga abantu bakwiye gukosora ese abafana cyangwa abamambu nitwe dukwiye kuba tubaza perezida amafaranga cyangwa perezida niwe ukwiye kuba akwiye kuza kuyatubaza mureke duhinduke niba dushaka gutera imbere umupira w'amaguru nidukomeza kugendera ku byo ujya wumva rero nidasa abantu bahagarika abantu ngo nta perezida utatanga miliyoni wa si perezida nta perezida utagoboka umukinnyi ufite ikibazo cy'ibihumbi 500 wa si perezida ibyo nta perezida ukeneye murimo kubyumva noneho nanjye ndagira ngo mbwize ubu waba perezida ukeneye ntabwo abantu bari bubashe kumva ntunega amatwi nanega amatwi rero nidasa nanjye icyo ndimo ndashaka kuza kumubwira perezida ariko uko ntazi aba afite ayo mafaranga ku buryo tugiye gukina na etense cyangwa na Rayon Sports ababwira ati mutsindire iyi match prime ndare nyibahaye nashaka azayisubizwe kuko yari ayifite ariko twebwe two kwicara ngo tujye kureba ngo uyu perezida azatumarira iki ko n'imodoka agenderamo amapine ubona nayo atari mashya aho niho tujya gushakira igikombe nongere mbisubiremo imbaraga zitwaye igikombe muri polisi sibyo ntabwo ari za staff kuko na staff ubanza nayo ihembwa muri polisi n'imbaraga z'ubuyobozi n'ubushobozi bw'ubuyobozi imbaraga zitwara ibikombe muri APR nta gusonga mbere na Emile batwara igikombe sibyo icyo basabwa tuje cy'abafelicita baragikora kandi bagikora neza ariko kuba muri APR umuyobozi wese azi inshingano ze agomba kuzikora kubera yuko igisubizo turakibona kubaza iby'iwanyu ukabaza iby'iwanyu njyewe ndimo ndanariza shampiyona kandi ndagira ngo umenyeshe ko n'ikipe zitari hano n'ikipe zitari hano zirahagarara ubu kiba ushaka kunganiraho ni kimwe ku bijyanye na perezida wanyu nanjye vurema karimu ndamufurisita pe na nyuma y'amacu ejo bundi maze kudutsinda nahuye na fuma purime makuza yambwiye ibintu bya marabwa ati buriya twebwe nk'ibivuze mu kanya byageze abamambure bose turahaguruka turaza hari n'umumirisi waje kureba amacu urumva deja ni ikintu cyiza ahubwo kuba abantu bafite confiance ni byiza uwo muminisitiri afite sentire noire dane esheshatu murashinga kiyovu ndagira ngo mbwire siyo mpamvu se faustin navugaga ngo tubere gukina na reyo tuzanarwane nomusiporutifu icyo bivuze kiyovu karatira anyibukije akantu kari hakurya muri kongo baravuze ngo gurira kode vandamu yaje kubasura mushaka abantu bato ngo vandamu yaje ngabo twibasira hanyuma nibyo n'ubundi turi kugana kuri aya makipe yose reka mbaze miri karindwi bavuga uti si inshuro ya mbere rwose tugitwaye tudatsinzwe Emile Karinda uravuga uti abakinnyi baje mu buryo ubuyobozi butari buzi natwe abakunzi nitwe tubazi ariko mukagitwara ubwo ntimwamukina n'amakipe adafite imbaraga wenda mu mboni za wenda ngira ngo mbwire kuri icyo kintu bikanarangira n'umutoza amuvuga muti nta kinini yakoze rwose nigendere twahuye n'amakipe adashoboye twagitwaye kuko izi kipe nta kigenda ariko faustin icyo wakubwiye cyo kimwe guturuka urabona nka netiwari de resite ifite abakinnyi bakina leopari bitwa ba mubele nta kipe itaraguze abakinnyi ahubwo twaze gusanga nyine muri kwa kugura kwacu
twaguze the best nyine mu bari mu Rwanda nayo gituma dutwaye igikombe turusha Rayon Sports amanota 18 ariko nakubiye ngo umunota wese ukuri mu 6 Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Abakinnyi batangira na Fleur Jean Rwigitaye akore imyitozo nabyo tujya gukina na match ya Gadidika ubya Champions League ya mbere hangaha rero twayitsinze twayikuyemo muri struggle twayikuyemo dusagora inganago byari ibintu byose none niko twagize na chance n'ubwo ngo nabwo twakina match zombi ane returi Kigali duburana Pyramide imaze kugura umukinnyi wa million $500 urumva mayele fito mayele ariko ni nayo bari chip niyo bari uhendutse muri munyana muri Pyramide ibyo dukoreye arabonye dusize bitangatu nago rero umukunzi wa Perava akagera yakongera kwifuza kumva ko atsinzwe ibitego bire na bitatu ni byinshi kuri APR turashaka ngo ubundi bizongera ibyifuzo byacu turashaka ko twajya izatugira bitugeza indwara dufite ni imwe ibikombe tumaze kugira 23 mu myaka 30 ari cyo media yakuyemo nta kibazo nushaka kuremo byose ibyo wemera nta kibazo natwe ibyo FC nagira atatu ibyo FC twarabyemeraga byose ariko ibyo dufite ni byacu namwe mu bari byanyu mupanga ibyanyu icyo umukunzi wa Perava akajya ashaka ngo turebe precision tuzakora muri biriya bikombe bibiri kimwe ndakibika tu precision tugiye gukora niba taza baje wa mukinnyi twifuza atari b'abakinnyi baje afite release letter n'aba ngabo ibyo usanga ugasanga turiho turasangira hariya kuri tapi mu kanya kuva ngo asinyingi cyangwa abandi bajya baza mu ikipe ya hari umukinnyi muri Ice Kigali waje muri ya ikipe ya Anta za ekipe za tazi zikora precision ahangaha bamize muri mukura ni za kumumena za makine za precision nako mu byitirira tari nyirabyo ni bya makine ho ari nabonye no atari irimo gukura ariko washaka kuvamo umukino irimo gukura hano ngari umwe yavuye mu kasho washaka kuvamo nabonye umwe yavuye mukura yamutwaye tubaze gucyana mukura muri precision bya bantu mu bya bajarike jarike mu bya bajarike bya BNB twagiye dukinye nayo match babe friendly game kuri anniversaire yabo abagore bitwaye neza abagabo bitwaye neza ariko none icyizere kibafana bayo ba Rayon Sports sezoni yageze neza kuko nawe urabyemera wowe ubwawe wenda nujya kumwe nawe na perezida cyane kubwanyu mugiye kubaka iki kimwe ngira ngo icya mbere ni uko ngikunze kuvuga ngo imyumvire imyumvire y'umunyarwanda wo muri 2023 ntabwo imyumvire y'umunyarwanda ndavuga muri rusange iyo muri 2010 ariko mutanga banza mvuga cye asaka gusubiza ko amubajije ariko urumva n'ubundi ni gusubiza abantu babiri icyarimwe ariwe na Yemini bose ni bamwe n'ibindi byo mu Rwanda mu amubajije reka gusubiza 2024 iratandukanye uyu munsi uracya ngira ngo Sadio Mane ufana Arsenal hari uri kureba Arsenal uyu munsi imaze imyaka 23 twabikombe ariko akavuga ati ningira imana wenda umwaka kibizagitwara hari ibindi byaje byinshi by'amanabuze mu mbona mwamamaza amatelevisiyo n'ibyo byose byerekana imipira ari byo tugenda tumenya mu mupira rimwe mu tutari tuzi ngiye sinemera umuntu wirengagiza ibintu biri tekiniko wajye ureba hariya ukavuga ngo ni urugero uyu munsi ushobora gufata Manchester Arsenal yitsinze ikavuga ati mfite abakinnyi bangahe batari bose bavunitse sinemera umuntu uvuga rero yuko Rayon Sports uyu mwaka yabuze igikombe kubera ikibazo cya komite oya ngende bintu muvuga ati yarakibuze niko ntabwo yitwaye neza ariko byibuze ari ibyo nemera ita yahuye nabyo ibyo rero uvuga ngo uyu munsi rero ngo abafana cyangwa abandi bakunzi ba Rayon Sports nibyo nshaka kukubwira nibyo n'uriya Hemed yashatse kuvuga abakunzi ba Rayon Sports cyane cyane n'abayobozi cyangwa n'amafani club ikipe
tuyikurikirana buri munsi n'abandi baza kuyibatirira buri munsi ikipe ni yacu ikipe ibibazo yagiye igira twabisobanuye uko byagenze ni ukuvuga ngo turemenye neza yuko hari byatatu ibitara tugendekeye neza ariko bigiye gukosorwa kugira ngo byibuze ikipe ejo muri champion izakurikira izaba imeze neza hari nibyo twemera byabayeho by'amakosa cyane cyane muri recruitment y'abataka mu gihe cyaretu kuko abantu batubereye flop buriya byose bitabiza bikareba ubuyobozi sibyo kinga cyo kirumvikana ariko turengeje n'abagiye ni ukuvuga ngo rero hari umwanya nibyo tuvuga ngo Rayon Sports hari umwanya uturanye champion yarangiye hari umwanya wo kugira ngo abantu bashaka bakinye kandi ngira ngo byanatangiye yosamasi ntago navuga ngo nibihakana naka sindi umuvugizi wa ekipe ariko nzi ko byatangiye yuko abakinnyi b'intoranwa bari gushakwa bagomba kuza muri Rayon Sports apana abantu bashobora kuza tutarabizeho neza bitewe n'igihe twari dufite kurondereka nome ka kandi kabazo kugeza ubu ngubu nka Rayon Sports nyine baravuga ko na manda y'ubuyobozi irangiye muri experience ufite ndacyavuga ko ufite experience n'abandi biriba ngombwa ndakibabaza kuko ni ikibazo twese twibaza twanavuzeho hano ku bwawe hari umuyobozi urumva nk'umu muyobozi risanzwe ya politiki umuyobozi araza agahigata inzaza nahaniriba n'urugero ntari hari inzaza nahaka no kaburimbo nzahazana amashanyarazi mu kagari abantu bakamutora kandi koko wenda akaba azakora muri bije akazana iyo mihanda nk'uko yabisezeranyije wemera ko hari umuyobozi waza agahigata ngewe umwaka utaha Rayon Sports ndayiha igikombe uwo muyobozi koko wamutora uzirikana ko icyo gikombe azakiguha cyangwa wamutora kuko wenda wumva wamutora ngereka manze mpere kuri uyu noneho turebe n'undi waza ko byaba bimeze ndahera kuri Jean Fidele uyobora Rayon Sports yaje afite inshingano ebyiri hari kugira ubumwe bw'abariyo urabizi ibibazo byari bihari ubumwe bwari buhari 90% navuga n'8% ku ijana kabiri niko nikabura ko nabonye hari umuntu utabyemera neza oya oya ariko reka utabyemera byo nibye nange ndavuga ibyanyu mbajije hanyuma hari ukubaka sitiri ya ikipe ubu baraho byavuye hari naho bigeze sibyo noneho undi muyobozi ushobora kuba yaza ahubwo ari hehe ko ataza kuko uyu munsi tuvugana amatora azaba mu kwezi kwa cumi kandi mu kwezi kwa cumi shampiyona izaba yaratangiye uwo muntu rero numvise n'abantu bavuga ko hari n'abahari batavugwa bitewe n'ubyumvana n'abandi bantu bagenzi banyu nibaze noneho bavuge ati reka twubake Rayon Sports dufatanyije urumva ntabwo ubona muri Rayon Sports nta buyobozi buhezo nyumva gakeya se nyine noneho ntibufatanyije afatanye na Jean Fidele uhari kugeza igihe manda irangiriye noneho nagera kuri manda ya Jean Fidele agiye kwiyamamaza avuga ati murabizi ko twaje tukagura abakinnyi runaka njye bitewe n'abakinnyi naguze ikipe ndabona zabaha igikombe Jean Fidele yamwemerera yabuze n'iki kumwemeraza ariko tujye twumvikana hari umuco w'ubuyobozi ukuntu usigaye umeze ntabwo ibintu bikiri mu kajagari sibyo ntubizi wibeshya ngo bizajya mu kajagari ntibizakunda ariko muri Rayon Sports nta muntu n'umwe uhejwe n'umwe nibyo njye numva abantu bavuga abandi simbizi ariko nzi ko Jean Fidele nta muntu n'umwe bataganira wemeza ko nta basize ku ruhande abayobozi minuza RGB nyuma y'uko bamwe bahamba bari ukavuga ati mugiye ku ruhande ntabwo wemeza ko bagiye ku ruhande ariko uvuga gakeya ari ukujya ku ruhande ku giti cyane n'umutima wawe ariko ko bakubaza ukaraga banza uvuga gakeya oya ariko ntabwo ndakengeze wowe ushobora gufata indi igihe ndiheje bitewe na situation mbona ushobora gufata indiheje kubera situation mbona ariko nta hantu na hamwe hari vuga ngo wowe mu rukundo rwafite rwa Rayon Sports ntabwo wemerewe kuba wayifasha cyangwa ngo utange ibitekerezo byawe mu rukundo rwakire kandi niba kuba gukunda Rayon Sports buri gihe ari kuba uyiyoboye ibyo byaba ari ikindi ariko uretse Denis ikibazo cyane na n'umuntu wagisubiza ku rugo nakubaje nti wowe ku giti cyawe uri mu matora uri bujye gutora hari umuntu waza akitaraka imbere yawe akitaka akavuga ati Claude muri iyi shampiyona ubwo ntabwo ndi kuvuga ngo hano muri uyu mupira wo mu Rwanda akavuga ati ngewe Claude ndifuza ko umuyobozi wa Rayon Sports kandi umwaka utaha igikombe byanze bikunze azagitora azagitora gureze igikombe kiraharanira rero ndasira basa ngo hari uwo ubona nicyo yabajije kandi nkubwira ngo ubuyobozi buriho strategy ufite ubutaha tugomba gushaka igikombe kandi kiraboneka ariko kuri wakwihagaze urahita uvuga uti nanjye ndi tayari oya ngiye ndavuga ibyonzi cyangwa ibyo mbona iki kibazo ngewe nuko tucyorohereza kwa Claude nawe nshatse nta nakikubona ngewe ukimbaze yewe mu magambo make kugira ngo dusoze ntakisubije neza ndavuze nti bitewe
nibyo ubuyobozi bikubaka nibyo twaciye mu experience byose bibaho ni guhera uyu muyobozi Javier yaza ukareba ibyakozwe ukareba ibyo twaciyemo ukareba ni na strategies hari zo kugira ngo Rayon Sports igikino yakwimarira mu myaka uyu muyobozi amaze ndavuga ni ejo hazaza hari Rayon Sports neza ku buryo n'igikombe twagitwara ko nabwo rwo kugiye kugitoragura Je ne sais pas si tu es un homme. Ifite abarenze batanu kandi bo ibyo Claude yavugaga ngo nibaze bagaragare bari garagaje nyine niyo mpamvu naturangije isezo urimo kubyumva ko Kiyovu Sport nakubwiye ngo twasabye imisanzu y'ijana 20 dusabye 200 umuntu tugeze ku rwego rwaho umuntu atanga miliyoni 2,800,000 ariko seme wegwetse rero ni da kandi bya Kiyovu kwera ku bubi ndabese cyangwa ngombe banzu byumve neza urumva Faustin aho waburiye bibiri ubushize uwo wumva wazaga kandiraho akakibona yaba yabinyujije mu zihe nzira yakora iki nomida kuvuga yavuze imyaka 30 ngiye ndimo ndakunye myaka 30 ariko iyo myaka 30 turimo kubara ntago imyaka ari ubusembwa narubwo Kiyovu Sport ariyo myikipe imaze imyaka 30 itabona igikombe haba mu Rwanda haba muri Afrika cyangwa haba ku isi nari muze wa pause Claude Mukanya yavugaga za Arsenal za Manchester nazo ziri kumara imyaka 30 imyaka 30 ya mbere dufite sibyo itandatu na kane icyenda na kane ibikombe birindwi bya shampiyona super coupe ebyiri ibikombe by'amahoro bitatu mu myaka 30 indi myaka 30 na kimwe dufite ni iki kintu umva gitangaje none bino bibiri icyo bari barimo barambaza rero leo ndya sinabimubwiye namubwiye ni kandi wowe dukorana ikiganiro wowe kukubeshya byagorana kuko ntacyacu tutazi hari abarenze batanu none ahangaha umwe ashobora kwidekarira agahita avuga ati igihe cyanjye kirageze ni iki mumbabarire noneho ibindi byose muri kibimbyikorere Leonida none ahangaha ndagira ngo umenyeshe yuko Kiyovu Sport Kayumba aramutse avuze ati iyi kipe mwambabariye mwongera nkayisubirana n'urugero rutoya noneho nguhaye Kayumba uriya akavuga ati ndaguha igikombe se ndakibaha yarayoboye yarakibura Leonida ndimo ndakubwira Claude yabikubwiye buri mwaka usiga ibyawo Leonida wakwemera yuko studio ya mbere wakoreye ushobora kuba rifite intebe ebyiri umbwire ngo nyikwibutse umbwire nyikwibutse uyu munsi rero twicaye i Burayi buri mwaka usiga ibyawo wabyumvise ariko ndongera nkubwire ngo urwo n'urugero nari ntanze urimo kubyumva ntabwo yabintumye ariko n'urugero nari ntanze mvuga izina ry'umuntu kuri Kayumba abenshi bateye umugongo ama ekipe bakunda bayoboye kubera imyitwarire yacu abakunzi cyangwa se abafana bayo noneho wamara kubona wowe ku giti cyawe wa muntu mutakicara na mutakibonana akaba ari bwo dutangira guhinda izo mpamvu uriya ntimuriya ntabwo yagaruka hari amabaruwa babandiki ibaruwa umuntu yakwandikira ikubuza kuyobora ikipe yawe ko nta rukiko tuzi ariko ni urukiko rwonyine rufite uburenganzira uragira ngo tumwumvishe Claude kuri icyo avuga cy'abava mu makipe reka tumwumve nta kibazo twumve icyo avuga ahanini ku ikipe cyane Fred reka twumve metre Fred rwose mu buryo ko rero ubwo hagiye kuba evaluation turebe se sisitemu yarakoze cyangwa ikenewe ko hari izindi mbaraga zajyamo ariyo nibwira ko n'ubuyobozi bwabibonye kandi abantu bose bamaze kubona ko hari icyo babonye nibwira ko buzabireba twese tugahuza ubwanyu hari uwari wabegeye abantu bacu n'abanatoni biriya ari inshingano z'ubuyobozi ariko twese nk'abakunzi ba Rayon Sports ikipe turi mu maraso
ntabwo bisaba kubitekereza buri muntu wese arabizi buri muntu wese azakora igikwiye kugira ngo ikipe igare ubuzima natangiye kugikora icyo gikwiye kizakorwa nta kuntu waba utabitekereza urumureyo bababwiye kujya ku ruhande munajya ku ruhande ariko abaho inshingano zo kuyobora Rayon Sports bajya begera bakabagisha inama kugeza ubu ngubu navuga ko harimo natwe ku bwacu kureka ngo ubuyobozi bwerekane system kuko hari system ya kera hari niyo bashakaga kwerekana ariko ubu ndibaza ko buri wese amaze kubona ese hakora iyihe kugira ngo kuko icy'ingenzi amakosa arakorwa muri ekipe ariko icy'ingenzi iyo twaye igikombe nk'uko burya amakosa yose arasibangana nari yarujye ubona ko Perez agira amakosa ariko iyo batwaye igikombe byose birasibangana rero icyo duke ne muri Rayon so kuvuga ngo yose kuvuga ngo nde ni igikombe nk'iki ngiki iyo bavuga gutyo mu babo za Rayon Sports cyane cyane mu bibazo n'umutekereze cy'umutima w'abarya cyangwa umutekereze nibaza ko kenshi byo hari ukuntu binavugwa n'abanyamakuru sinibaza ko ari umuntu ku giti cy'ubivuga ari nibaza ko umunsi atabivuga kuko icy'ingenzi akeneye ni igikombe nawe burya kuvanga bahoze ngo abari ubu ngubu urabona abafana ba PR uyu munsi barishimye nanjye aho nayindi nari nkeneye kwishima inkuru y'igikombe nawe nuko ngoko intego yacu twese ni ugutera igikombe utagiteruye burya ibindi bibara amagambo dusoza iyo mubonye abakunzi ba Rayon Sports mwaje ku kibuga babakira kuri yababwira ngo mugaruke babita ba papa muzakira gute mwumva ko kwiheza kwanyu kutarabanduye ibyo byishimo Icyambere navuze ko atari ukwiheza ko bari badusabye ko tureke kipe bakabanza bagakora system yindi ngo barebe ko yakora ariko iyo wabanye n'abantu neza buri gihe bakwita papa n'ishema niryo shema ry'icyuba waraharaniye murabizi hari igihe twaharanye tugera muri kimwe cya kane dutwara ibikombe kandi n'ubu birashoboka ndibwira ko ni iryo niryo shema umuntu aba akeneye kumva ashimirwa n'abafana ko hari ikintu cyamushimishe ku buyobozi umuyobozi wa RGB Houston yatangaje mu minsi ishize ko Rayon Sports cy'umuryango wa Rayon Sports nta kibazo cy'imiyoborere ufite mwemeranya nawe buriya kenshi jyewe sinkunda kunenga umuyobozi wa Rayon Sports kuko ni inshingano ziremereye kandi zikomeye burya bafite numva ko umuyobozi aba yakoze ibishoboka ariko buri gihe hari icyo ndashobora kuza kongeramo ubwo rero njye mbona imiyoborere icy'ingenzi wabonye abantu bishimira kuko ntabwo ari banki dushyiramo amafaranga tuzunguka nta nubwo ari ishyirahamwe tuvuga ngo tuzagabana ahubwo icyo tuba dukeneye ni iki gikombe ubonye baterura buri gihe rero iyo utaratera igikombe biba bisaba ko hari abo wegera ngo bagufashe igikombe nicyo ngenzi nicyo gisibanganya ibibazo byose nicyo gishimisha abafana iyo wenda mwavuga ko turi barushije ku ruhande babashyize ku ruhande ku byo wenda n'inkunga mutazitera hari abavuga bati nubwo wenda byagenze gutyo ariko urukundo ntawe rwagiye nawe kwemeza ko hari icyo mufasha cyane cyane kugira ngo ajyane amafaranga wenda n'ibindi babashyize ku ruhande bababwira ko nta n'ikintu mwatera kubera iki mutabikora buriya iyo umuntu akubwiye ati jya ku ruhande turebe ko iyi sisitemu yakora urayireka koko ariko iyo iyo nkunga ushatse yayitanga ushaka kandi icyo badusabye ni ukuba abanyamuryango turi abanyamuryango ntabwo rero wajya gutanga inkunga utayigusabye iyo uyikeneye uraza ukanyegera uti nkeneye iki kugeza uyu munsi ntawe uranyegera hanyuma ku musozi ikibazo cya nyuma gito cyane mu kwa cumi hari amatora dusubiye inyuma gato ya wenda abareyo bitego cyangwa se abakunzi ba Rayon Sports bitego ko mu bahoze muri komite bashyizwe ku ruhande hari ibiganiro byatangiye bashobora kuzabonamo umwe wenda muri komite burya ni ubushake kandi ubundi kuva kera menyereye ko muri Rayon Sports habagaho kuza bakakwegera bakabigusaba rero nibwira ko hari abo bazabisaba kandi urukundo rurahari ubwo bazabisaba kumva nawe imbaraga zikirimo njyewe personnel manabaye ngabanije kuba umuyobozi na nzaba umukunzi ariko ku buyobozi ntabwo ndaba tayari ubu umuntu yakwitega we ntabwo ari ntabwo mu buyobozi ndaza rwose hanyuma imyaka ine 2024 tubereye myiza ko tutatwaye igikombe ariko iyo utwaye igikombe byose birasibangana aha ngo rero Muhirwa Fredy avuga rwose ku bijyanye n'ikipe ya Rayon Sports uyigeze kwa vice perezida wacyo urumva ko avuga ko ngo bashyizwe ku ruhande ariko ngiye muri interview numvise ya RGB barabisobanuye
baba bavuze ko ari bashinzwe kureba imiyoborere myiza mu bibazo byari biri muri Rayon Sports nyuma yo kwandikira Perezida wa Repubulika bamubwira ibibazo bafite yaboherereje n'ikigo kugira ngo bajye kubikemura mu byo basanze rero ni uvuga uti ari aba bayoboye ari abigeze kuyobora muyo mugiye ku ruhande kugira ngo turebe aba bashya ko bashobora kuzaza bakongera bakabahuza n'icyo gitangaza kirimo Claude ibyo reka ibyo byarizwe tubyihoreye kuri Medi icyo mvuga icyo nzi ko nuko mu byo Fred yagiye asobanura yavuze ko yabantu bakize hamwe imbaraga za bose igikomo twese bagikeneye kandi n'ukuru rwa Rayon Sports nyo naze mvuga niba uyu munsi koko Fred avuga ati birakeneye kujya turi igikombe ndaza cyangwa nasaga no nuhejwe nuko yenda nuko yarabivuze ko ndaza ni byiza rwose ngira ngo mu byo twahoze mu tubaga ariko ngira ikibazo numvisemo nuko asa n'ubushaka kwerekana ko wagira ngo igikombe bakigura bagiterura muri alimentation bagahita yongeye na kakantu navugaga ngo kera baradusabaga kuza kuyobora baradusaba nyine urumva cyo cyangwa ni inkunga bazaze bayidusa ngira ngo cyatumye mbabaza n'umuyobozi akubwiye ngo ndaguha igikombe wakwemera nahita mbabore ubuyobozi budatwaye igikombe niko waje buvanye ariko Fred nabikomojeho baravuze ati umuntu uhebera Rayon Sports abizi ko abayikura umutwaro ukomeye ibyo n'abarabizi input kiyo yoshoje kongeramo cyose kugira ngo ibi byose bigende neza nta ubyanze ariko icyo ntemeye nayo nuko nta wamwegere ko turaganira turahura sinange ugomba kumbwira gusa ariko na n'uyo Rayon Sports nawe baravugana ahubwo icyavuze gikomeye kandi na cyiza nuko igihe kirageze nyine nabo bwo kwishyira ku ruhande oya nibayobo ku buyobozi nibayobo ku buyobozi oya oya ntabwo kuyobora ku ngufu ze ariko ibintu niho ndasa avuga nabyo ubuyobozi nawe buhe hari igihe umuntu yicara kumva ko kubera ko yayoboye iyi ekipe abayoboye mbese ari nk'abakozi be aribo bagomba kuza kumureba gusa wabyumvishe cyangwa mbese kumva ko nawe yamaze kubarenga kuko yayoboye mbere yawo ariko ngiye ndavuga ni kuyobora ni win situation abantu nibashakane n'icyo bikipe ku nyungu z'ikipe abantu nibashakane utitaye ngo uyu nguyu yayoboye kera ngo yayoboye vuba kuko iyo baje gusangira ariko mwumvise baje gusangira iyo experience niko byatanga umusaruro mwumvisemo n'akantu k'inyuro ngo barebaga ko system ngo ya kera ngo yakoraga ngo niyubu ngubwo barabibonye nyine akantu nako n'inyuro abandi barebaga system akantu nako n'inyuro n'akantu k'inyuro cyuriye babo ariko usibye no mu mupira n'ahandi hantu hose havutse ikibazo mu makimbirane mu buyobozi niko kenshi babikemura baravuga bati mwe muyoboye namwe mwayoboraga mwe mugiye ku ruhande dushaka inzibacyuho ishobora kuba yakongera guhuza abantu ariko njye nisaziye bibaho mu gukemura amakimbirane icyemezo cyo kuyobora nkamubwire Leonida genda ushaka igitabo cy'abanyakanada cyitwa CLC Parti Netre urasangamo resolution de conflit ubona rero uyu mutara ukoresha Yes nibyo tutabigira Rayon Sports jya muri kuko ugenda urebe iyo tuzagira umwanya wo kwiga wewe Faustin icyo kuri icyo kibari bavuze icyo tuvuga rwose hatagira uwo bayobye cyangwa kuri Rayon Sports nta muntu n'umwe heje kandi ngira ngo na president yakoze ibishoboka byose ku buryo nta munyamuryango atageze avuga ati muze dufatanye kandi nyine noneho ibijyanye n'amatora byo turi impamvu uvuga ni ingingo tuzagarukaho kwa yo nka Emile Karinda ibyo ntacyo bimutwaye yari yanabatumiye rwose baranaza kandi batararebye match za Rayon Sports ariko barebye ya APR nka Emile aravuga ati ni mugume gutyo ntacyo bitwaye match ya APR barabatumiye bose baraboneka izareyo ntazo bari ariko izareyo ntabwo bigeze bazamwirire ntacyo bimutwaye rwose ni mwigire ngaho ntacyo ni mwigire ngaho ntacyo bivuze baje mera sports baje mera sports ariko se simwe oya simwe umuyobozi wahoze kwa Ahmed nabonye kuri police aguruka aguruka twaye ariko Ahmed yabigarutseho Ahmed yamaze ati wavuye mu ikipe ukaba wajya mu yindi kuyobora niki niba wumvise akantu kakagombye so bwo iyo ni ingingo tuzagenda tugarukaho Emile Karinda zikwitege ku mwaka utahize ikipe ubundi ibikombe ukomeza kubibika zigumire mu mateka yazo ya kera Kiyovu ejo bundi yizizaga 60 tariki 11 z'ukwezi kwa gatatu rero nayo 2028 nayo izizi izindi 60 Faustin kambwire
APR yahaye amakipe yose mu Rwanda chance yo kugira ngo nayo chance kubashaka nayo APR nayo ihari Rayon Sports chance zose yatwa bikombe biri twara mu mwana ibyo bikombe mutatwaye rero ya period abantu bumvise mwiyumvikanye mijambo reka ndiri yahaye amahirwe Rayon Sports itwara bikombe turego twanganya twageze mu mwana Rayon Sports itwaramo bibi nayo ibishye ntabwo ari byo none sa APR nige no ko bikombe mwiyumvise umukunzi reka ndiyose burase nibyo umva none umva ufite icyo ndikuvuga ndavuga nk'umukunzi wa APR ngavuga nk'umufano ni ukuvuga ngo twebwe abafana bahita bashika ku kibuga ngo niba bakuyemo ukabukuyemo bambuye twitse ukuyemo bamaremo papi fati abantu bose bagiye kandi tuzi ibyishimo baduhaga twaravuze ati turashize none Rayon Sports iratumara kuko n'ubundi twaraga igikombe turagafite niyo ngabona ibyo mu kimwe ariko iyo twavuze ati turababaye turagiye mira amaze gusaza kabisa je ma fou mon frère ubwo muri kugura oya bari baragura natwe tukagura niba baraguze umwaka ushize inose zo turangije tukaba dushyize amezi atatu 18 kandi tukaba tukivuga ati si bo the best twari kugira muri APR igihe haje the best one ariko bizatuma nari mwiba bakamukongera gusubira inyuma n'andi makipe azaga ati tugomba kugura ikipe izangana na APR kuko niba duhanganye namwe twaba tubura tutwaye igikombe muri aba kabiri tubarusha amata 18 mu gifaransa ku kizi bavuga ngo tutera verite ni papa wa dire reka nubwo bayo ariko ariko apprécier le massacre de Paul Kagame car c'est condamnable uvuga uziga n'umwana w'umunyarwanda twebe twe tuvuga tuziga wewe ivuge kuziga nose kuziga ndaziga undi ariko uruhande rw'umubyeyi mira ari kubabwira aravuga ati niba koko tuvuge nko muri biriya bihe by'ibikombe bya kimwe imyaka 12 ukongera aho biriya bya AS Kigali APR nta banyamahanga yari ifite ukongera ugasubira inyuma muri ibyo bihe bya za 2018 2017 kumana kugeza igihe APR yari yakuriyemo abanyamahanga wa mugani ko mwari mufite ubushobozi bwo kugura abanyamahanga bakomeye mukaba mwatwara ibikombe mukaba mutarabuguze ngo muyibitware yabibaye gute se kandi wumva media harimo icyo atemera avuga ati nubwo bakinishaga abanyarwanda icyo nabyo nicyo utegereje oya ayo mahirwe nanjye simbye kuko ngo watanze amahirwe mwarayabonye muyatera inyoni ko nanjye itanga amahirwe ku gikombe ndamukunze wa pe ndamufana wa pe nayihisemo nikunda nyishaka kandi iyo yishakiraga ni ibikombe yarabimaye niba amaze 12 ans uyu munsi nishe kuno mikoro mpangana na emedi mpangana na claude ibyishimo yatwe ntabwo tuganiye ntabwo tuganiye ok se ari ikinyarwanda wa amahirwe amahirwe rwose reka tuzoza mutabajije igihe APR izakirira abantu zira nyama mushyira ku biti mukajya kurya mwenyine nabyo ntabwo ari umuco mwiza tuzabipanga abantu tuzongera gusa amahirwe mwarayahawe muyatera inyoni ntabwo amahirwe twayahawe ngo tuyatere inyoni twakoresheje imbaraga zose twari dufite kugira ngo dutware igikombe dore ko twari tunagikumbuye kurusha abandi si byo turangije duhura n'izindi mbaraga z'umwijima zitubuza kugitwara icyo ni cyo cyane cyane ngira ngo nsobanukirwe ni nacyo dusoreje wemedi ngira ngo ubutumwa bwa nyuma wenda ushobora kugenera n'abakunzi ba Kiyovu turagenda gutya na Emile na Claude tubashimira rwose ku mwanya waduhaye muri uku gusoza iyi shampiyona dutegura shampiyona umwaka utaha twibuke ko mu mezi ari imbere turaza kujya amatora nk'aba siporutifu rero ntabwo ari ibanga ubutumwa bwanjye nabarangira nk'umukandida we turamusangamo ahubwo hasigaye kuzagaragaza uruhare rwacu muri ayo matora nk'aba siporutifu kuzagaragaza uruhare rwacu icyo ngicyo nagira ngo mbanze nkivuge kuri mikoro nziza nk'izi ikindi kintu nabwira abantu ni uko amakipe yitwa ko ari makuru y'abafana ba nyirayo niba yegere kugira ngo bahuze imbaraga bayubake kurusha gushakisha fagiti cyangwa pureve zo kwangisha abantu abandi bahereye ku buyobozi buriho bwavunitse cyane abantu baburebera uwumva hari icyo yarenzaho ku byo abayobozi bahari bakoze ntabegere ntiyitabiriye iyo nama atanga ibitekerezo bye twongere dusubize amakipe yacu imbaraga nasaba abaterankunga abafatanyabikorwa cyane cyane leta
aya ma ekipe yacu kuyashakira inzira yatuma habonekamo amafaranga kugira ngo ibyo byose tuvuga yaba amafaranga yacu yabize inkunga zizaturuka muri leta ahantu hatandukanye ariko intego imwe stade amahoro ibyazwe umusaruro kubera ko siporo ni igikoresho cyiza iyo abaturage babashije kuyiyoboka ubuzima bwabo burahinduka mu gihe gito murakoze urakoze cyane okay karenda okay yarasiranuye media yaberararize imyenda kurahiye okay emez avuze ne atanze igitekerezo nangira kubeshye ubu ngubu kwa sportif bose surtout nangira kuba twadufite kuri stade je bundi hasigaye iminsi 62 kugira ngo tujye inyuma y'umukandida wacu tugomba kuzabigira mu ruhari nk'aba nabiriya bitambaro byose dose twakoze ibindi bishya birenze kuvuga ko abasportif bose mu Rwanda sufa sumureyo sumuyevu sumwape tugomba tuzwe umusportif wa mbere mu Rwanda ari kuri ibyiza baduha ibibuga byiza nabiriya bya basketball bya football ukagufite stade amahoro nk'iriya nkatwa abasportif ni ho hantu tugomba kwisanga yabitubwiye mu mwaka wa 17 batubwiye ati namwe muri hakurya mu 10 muri kuzuba n'imvura ubutangiza bari amateka kandi ko birageze na amateka kuri twebwe kubabwirira muzahyuzuze none no mu kibuga oya sibo bambe tuzuza bro twarayujuje twarayujuje nakubwiye navuze maze mbe Claude Ncamu twarayujuje wari mwari muri stade mwese nana hantu nyoni yari ukandagira niba twarayujuje ya pera kinyo na mazembe nizizaza zina zarahira nizira tuzayuzuza ubu ngubu gahunda donc haba reconciliation y'ikipe n'abafana nibyo byatumye mbona stade amahoro ejo bundi ariko yari imeze nshimire abakozi ba PFC bitangire nshimire n'ubuyobozi bwacu nshimire n'abantu bose twafatanyije kugira ngo iriya organization ijye neza kabisa twarishimye n'ubungubu imvune za zuriya mugoroba nizo n'ubu muracyatira uri bisoro rihari urakoze cyane Claude nawe umwanya ni wawe tugushima rwose ariko unagira ubutumwa ugenera abari badukurikiye murakoze nanjye reka mbashimire umwanya mwaduhaye kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri champion uko yagenze reka nongeye nshime cyane cyane ubuyobozi bwa ekipe bwa Rayon Sports ntacyo butakoze nubwo hari bitaragenze neza mu mupira abantu barakina ariko bagomba gutwara igikombe ndetse n'ugomba kuza myanya myiza ariko bikaguha icyo uzakoresha wazaza reka nshimire abafana ba Rayon Sports bose cyane cyane n'abantu mu biyumve mu fan club uburyo bitwaye guherekeza ikipe ndetse no mu buryo ibibazo byazaga tukabifatanyamo twabanye mu byiza tubarana no mu bibi byabaga ku buryo bagaragaje urukundo cyane cyane rwa ikipe kora yuko ikipe ni yacu kandi umupira w'amaguru turi gukina ntabwo igikombe gihari ngo giterogore ahantu ngo kugirahanira kandi tunabizaza yuko mufatanye nabo uyu ariwo mwanya wo kugira ngo twongere turebe uko ikipe yacu twayubaka cyane cyane ko dufite n'igihe gihagije mbabwira ko badagomba kwita ku bitanya abanyamuryango ha ubuyobozi ndetse n'abafana n'abakunzi ba Rayon Sports ikigamijwe n'uko tugomba gushyira hamwe kugira ngo twese dukore nka team imwe hanyuma noneho ibyo tutagize umwaka ushize tubigereho umuntu umwaka igishyira ngo tuzanabiganira muri iki gihe kiri imbere kuko ari byinshi bizaduhuza turi kuganira tureba natwe ubwacu uburyo shampiyona yagenze mwakoze cyane mwakoze mwese n'ubundi tuzongera tugikore mbere yuko sezo itangira birumvikana dukurikije uko amakipe yanyu azaba amaze kwiyubaka nuko muzamubona sezo igiye gutangira mubiringaniza tuzasesengura twizera ko muzahorana natwe muri hano kuri radio isibo mu biganiro bitandukanye tuzagenda dukora mwakoze mwese murakoze cyane emere nawe wakoze kandi nawe merci beaucoup kandi musubirize na Jadudi ubwo mushobora no guhurira aho ngaho mu gikari rwose reka tubashimire rero bakoze mu kanya turagaruka tureba ibindi mu Bwongereza Premier League irahari hanyuma reka dutumike turaza mu kanya gato cyane ariko nkunda abantu bazirikana rwose urabona wa muhondo inshuti yanjye bandi rifate ya telefone